kubantu bageze muri 30% mu byo bari bariyemeje gukora muri uyu mwaka. Kimwe nuko haraba barabizirikanye bakabikurikirana, bakaba rwose bari babigeze nko muri 80-90% cyangwa se bakaba barabikoze, ubu ngubu bari gupangira utaha. So dupanga byinshi ariko hagena Imana, nanone ntabwo tuba tugomba kubyirengagiza. Hari igihe ubipanga ariko hakazamo imitego myinshi cyane, aho ngaho ntago nawe ubwawo bukwiye kwibureminga. Mvuga uti jyewe I tried my best, nagerageje ibyanjye uko bishoboka ariko ntabwo byagenze uko nabyifuzaga. Ariko ukavuga uti hari ibibazo nahuye nabyo, hari imbogamizi zabayeho, nkuko mu buzima imbogamizi zitajya zibura. Aho ngaho ntabwo rero bukwiye kwiblaminga cyane hanini. So nk'ibisanzwe rero uyu munsi Kazungu Clever hari mucyo anta biganiro arahari, turaza kuganira namwe byinshi. Premier League yakomeje ku mugoroba, Chelsea nta kosa yigeze ikora imbere ya AFC Bournemouth. Same kuri Manchester United, yari yakiriye Nottingham Forest, Man U itsinda 3-0. Kazi gakomeye cyane kakozwe n'abarimo Casemiro na barimo ba Rashford, ba Bruno Fernandes. Ariko nabonye uwitwa Casemiro ari we abantu twese turi guhurizaho ko ari we rwose wagize amanota menshi muri uyu mukino, man of the match. Premier League turayivugaho, turaza kandi kuganira kuri transfer ku mugabane w'Uburayi zirimo ziravugwa. Arsenal ngo irimo iragereka kuri Mudrik amafaranga Shakhtar Donetsk ibona ko ari make, ko ari urusenda, barasabwa kuyongera kuko niba bashaka uyu mukinnyi nawe uri kugaragaza ko ashaka Arsenal cyane. Mu Rwanda turaza kuganira kuri transferi, bite bya Ruvumbu muri Rayon Sport. Abareyo amakuru ya Ruvumbu yose turayafite ahangaha, igitebo cyuzuye amakuru arebana na Ruvumbu ndetse n'abandi bagomba kumukurikira ahangaha kirahari. Yabindi muvuga muti nta cyizere dufite ntaki, uyu munsi rwose turaza kubaha byose kuri Eritsiye Nzinga Ruvumbu. Ese araza uyu munsi? Ese itike y'indege yayohererejwe? Ayo makuru kimwe n'andi yose wakwifuza uraza kuyamenyera muri iki kiganiro 10 Sports. Igikombe cy'amahoro kiratangira mu kwezi kwa kabiri, ibyo nabyo turaza kubiganiraho. Hanyuma muri Kiyovu buri munsi hari kuza amakuru mashya nyuma yaho uwitwa Juvenal atangaje ko ashaka abasezeyeho ndetse na komite akayimenyesha. So, muri Kiyovu harimo haraza rwose version nshya, turaza nazo kuziganiraho. So n'andi makuru menshi cyane wakwifuza kumenya. Kuri YouTube nabona uwitwa Tugume Didas Kayonza ati murakaza neza, mbifurije umwaka mushya muhire wa 2023 uzababere uwishya n'ihirwe, nkunda cyane kabisa ukuntu mutugezaho amakuru y'imikino, amakuru y'inkino. Mwaramutse neza hiti anta na Kazungu Clever, muduhe nyamugigima muri Rayon Sport. Ruvumba aragera i Kigali sangahe, Yusefu aramanuka ryari? Ibya Ruvumba uyu munsi turaza kubivimuze. Twaracecetse, ntabwo twari twigeze tugira icyo tubabwiraho kinini, ariko uyu munsi turaza kubagezaho amakuru yose ya Nzinga. Tuyishimire Ismail ati mwaramutse neza hiti, tubahaye ikaze, mbakurikiye ndi Ntarama muri Arete, utubwire amakuru ya APR FC na Chelsea. Ese hiti buriya ntabwo byateza ikibazo APR ihise ishaka undi mutoza, ibya deal bitarakunda? Ariko muri APR bakubwira yuko adili ngo bamwandikiye amabaruwa atatu. Iya mbere yari yo kumumenyesha yuko iminsi bari baramuhaye igihano 30 yarangiye agomba kugaruka ku kazi. Iya kabiri baramwandikira ngo baramubwira bati ko tutari kubona witabira akazi, byagenze bite?
ya gatatu sinzi icyo yamubwiraga ariko byazaga nkaho hari ari kumumenyesha ko niba amaze igihe atitabira inshingano ze bashesha amasezerano ariko se nyine urumva byahera aho ngaho aperi ntishaka umutoza kandi we yari isanganwe bavuga yuko bamubwiye ngo agaruke mu nshingano akabyanga gusa diri nawe agenda hari ibyo yari yatangaje avuga ko aperi ibyo yakoze binyuranyije n'amategeko we abona ko bazakizwa na FIFA bagomba rero gushaka undi mutoza wenda ubu aperi niyo mpamvu yiteguye kuburana itegereje ko hari FIFA imenyesha kugira ibisobanuro itanga batsindwa bakishyura umutoza batsinda adiri na wakarimburwa abonye agashaka kandi kazi Peter Love atunongere ko nongiye kubaha ikaze mutunyurire muri Liverpool FC Diaz Jota Arthur Romero na Firmino bazagaruka mu kibuga ryari ese bya ibenge muri APR FC byaba ari byo nta munyamahanga uri kunugwanuga muri APR FC abavugwa byinshi ariko niba APR nkuko ku munsi wo twabigarutseho inkuru dukesha igihe APR izanyo witwa Floha Ibenge Ikwange uyu mugabo ntazabura abakongomani nka birahitazana kuko ni umugabo ubashywe cyane muri Kongo murabizi ko yanatoje ikipe y'igihugu cyabo yanatwaranye nabo cyane ni umugabo wubashywe cyane buriya ngo yabaye mu gihugu cy'u Faransa igihe kinini Floha Ibenge aramutse raje muri aperi njyewe ndi kubibonamo ko atabura abakenyi rwose b'abakongomani yahita azaramo kandi bibikoko tanabyi intare nta mukenyi uhagarara hariya yazinze ikabutura kuri kwise ukabona ni igikoko Floha Ibenge mugabo w'imyaka 61 Ibenge ko ari na mukurura so uyu nguyu yitwa Mupenzi Johnny ati mwaramutse neza tubahaye ikaze mu rukiko murakoze cyane kuduha ikaze waramutse hiti turabakiriye muri sale ese koko Ruvumba arahagera wowe wivumba izo wengewe muvandimwe wivumba izo wengewe amakuru ya Ruvumbu Eritsiye Nzinga uraza kuyamenya uyu munsi kazubwa mwaramutse neza mwaramutse hanyuma rero nkurikije amakuru yongera kuyona yinumvise ku munsi wejo uyu mugabo w'umukongomani ashobora kuza gutoza pe uyu mugabo witwa Floha Ibenge ashobora kuza gutoza APR rwose akava mu matsinda ya Champions League akaza noneho gukora guhanganira igikombe cya champion akaza guhanganira igikombe cya championa ariko nanone ashaka gukora amateka ekipe itaragera akayajyanamo byose birashoboka ariko akenshi abatoza benshi bakomeye ntabwo babyemera ibyo akenshi bemera champion ishoje akagura abakinnyi cyangwa niba afite mu ruhare cyangwa se akareba nabo abakinnyi baguze kugira ngo afashe iyo kipe kujya mu matsinda ntabwo yemera kuza hagati n'ubundi simbona za hagati uzakurikiretse wenda champion ishojwe kuko urungo nayo irihirara arashaka gukora amateka niba arahaye igikombe Berihani cya kabiri cya confederation arashaka gukora amateka muri irihirari yandi iyo irihirari amateka igira ni kimwe cya kabiri sinibuka neza niba yarageze finali buriya mico yigeze kugeza kimwe cya kabiri niyo igarukira muri Champions League ntiyigera finali urumva rero kubwa aravuga ati niyo natsindirwa finali ariko nahageze kuki yari hirari igarukira muri kimwe cya kabiri gusa arashaka kuyivamo nayo akoze akoza andi mateka ubwo iki ni nyine cyo kwibaza abatoza benshi bakomeye badakunda gukora ntabwo bakunda kuva mu kipe zikomeye hagati muri sezo zikomeye bajya mu zidakomeye kuko ape nta mateka ifite
Hikinu nachumba, uzuko ibenge yanzi Simba. Simba mwiri tuhara yanga. Mwuri yasi. Hei, alimu raisi fita ya yanzi. Azami mkora osio wazamu rami mgera yanga. Azami na chivazo fita choku hemba. Simba na chivazo choma faranga. Aliko Simba na yanga yara zanzi. Simba na azamu yara zanzi. Yanga ni unara menyeni wana yitara nyonyo mjumushaka. Ugorero. Kwe merila kutoza hape ili chavani hichi nikitangazi. Niyo yara nze Simba ikomye muri Afrika. Akemera gutoza APR cyaba ni gitangaza kibaye kuko ibenge urwego ariho nurwo toza amakipe akomeye ibigugu amworohera gukora ayo mateka kurusha guhera kuri zero urumva rero ko ku izina rya APR imubonye yabibonye umutozo ukomeye biramutse bibaye koko kabo bibaye niyo mpamvu nkubwiye hari rya makipe negosia n'umutoza akayumva bakamubwira ibyo bamwifuzamo Hari wa nunu mshahara Mshahara, kondisio Kukuwa nubaga usanga Hari kumubi nunzi rigo senzi na shidikanyi Simba musha tinsure bjira rabi yanga Ndeta chini mura isi fitu Kandi isi fitu wana kubi yanze bimeze na abi Mwanyo rose wa mwiru kani Hari kwa rabi yanga Nunguvu gati nago naba mura isi fita Mwabigara gari mura afriki irusha Simba Mwenye muri Simba na wanita shiragachiru ahubwo havaje muri Berlin kipiko ukomeye muri Afrika kurusha Simba avaza muri Hirari ntigibura mu matsinda ni ikipe nyine nayo uyoberwa ibyaha ishora menshi ifite intego yo gutwara Champions League ntiyitware ugurumva rero abatoza bakomeye ku mugabane wa Afrika kenshi bajya mu makipe akomeye iyo atarakomeye nizo za Saudi Arabia zihemba menshi aho Pitso Mosimane yahisemo amafaranga Ariko ntabwo ngo mpitso yagiye muri za Simba ngo zayanga ntabwo bishoboka. Ari wa idadi raja izubye bigugu za Setif pitso Mosimane yajye. Ariko izi ntoya ntabwo yabyemera. Abatoza benshi barakirinda. Ari yamwe bahitamo kujya mu bara gukorera menshi. Impamvu babyirinda si ni kibazo baracyumushahara no ikipe ntoya ishobora no kuzanika gwa n'umushahara. Menshi. Yavuga ati ikipe ishobora kunyangiriza izina ishobora kujyayo gatsindwa ushobora gutsindwa nka bikurikiranye nkirukanwa nsebye ngayitse bakavuga ati kumbe buryo bamutoza ababeshya agahitamo kuvuga ati reka niyo bari umushomeri ati ndategereje ikomeye zigako none sugira ngo Pesso yagiye kujya mu Barabu ikipe zitamushaka zo muri Afurika guhera n'izi wabo South Africa ariko nashyira ku munzana akavuga ati njye mvuye muri Arahere Fita Champions League ebyiri. Ebyiri cyangwa eshatu ubwo. Arahere ntiyatwayemo ebyiri. Gusa EPR. EPR irakomeye. Yigeze kugera ahantu hakomeye. Niyo mpamvu kwemeza n'umuntu witwa Dr. Petrovic akaza kuyitoza. EPR ihemba neza. Nemera ko n'undi muntu wese yamuza na EPR. Ihemba neza mumanure ibenge cyangwa undi mutozo komeye mu bintu APR ishobora kubirusha izi kipe za Simba na Yanga no guhemba neza guhemba amafaranga menshi nazo zirahemba zihembera igihe ariko ntabwo zihemba menshi yego ariyo mpamvu mvuze ngo abatoza bakomeye bemera kujya mu Barabu guhembwa menshi kurusha gutoza ikipe zidakomeye cyane kujyanye n'umushahara birashoboka ko ibenge APR yamubona kuyitoza ariko kujyanye n'ibigwi ari byo nkubwira ngo ibenge yanze Simba yanga azamu akenshi nuko yarebaga Simba ari mu myaka ibiri ishize yari itarakomera cyane ku rwego iriho uyu munsi ntibyagorana kuyitoza harimo no kureba urwego rwa Simba muri Afurika biganira rero tubwiye ko ngo hari Zandani yabonye mu bihe byashize ko APR yigeze kumwifuza akayanga kubera gukinisha akanyarwanda gusa ubwo niba ari byo byaba bihuza nyine n'iki gitekerezo twumvise bashaka guhindura bakazana bakavanga biganira bwakeye neza itema Kumbo na mba ya ka jacket keza la Merci kabisa narimu Ka jacket karajana nayo mabarari muri background yao Narimu vya mtu itozo kumumena Wakoze mjitondo Kwa gakondo kabisa Kwa gatutu no kwa gatanu Ah
kitozo kejo karacyandi mu maguru rwose karaka numvise ukuntu gari sa ayayayaya timu y'abasirikare twakinye ni yari ejo ni first division eriya niyo bita first division iyo bita div 1 tunabashimire cyane ejo baduha kitozo rwose tubashimire cyane tubashimire cyane tubashimire cyane urumva tubashimire cyane rwose kuba baraduhaye kitozo baradufashije ndetse no kwa kane tuzakina nabo ubwo nayo ni makipe ya gisirikare yose kazungu najya abona kanya wamuha inshingano akantoreza iriya kipe y'abanyamakuru Kereva yayitoza aho sindi tayari rwose Kereva yayitoza abatoza batakiboneka Fuadi sinkimubona Fuadi abari bizera ntakibona umwanya Tezere nta kibona umwanya Kazungu watabaye abanyamakuru kabatoza Kazungu naza afatikanye na Marseille Marseille umutoza uri kudufasha Yabaye muri seke cyane Yabaye muri seke azamura n'abana buryo agira n'abana benshi Ni umwe mu batoza bazi kuzamura abana buryo Simeo n'uwiwe Simeo uri wa muri Gorilla Ya Petit benshi arabazi cyane ba bara ba mugunga baca muri seke yararimo ba bantirushwa bakinye ntirushwa yeme bakinye benshi cyane so izi timu rero za majeshi iyo mukoranye imyitozo baragukoresha kuko bafite andirance cyane barasayidi bariruka cyane barakwirukankanuka bariruka ikindi kintu nabakundiye buriya gikomeye na abantu bagira discipline ku rwego rwo hejuru ntushaka kumenya ko ari abantu babikoreye bunduki abafite bunduki ku bitugu ushaka kumenya ko ari abantu bakora akazi k'indashyikirwa ni abantu batuje mu kibuga disipurine umusifuzi arasifura bagatuza nta kompleni nta kibazo na kimwe baraca bugufi umusirikare ahava akagira ni disipurine umusirikare kabisa ariranga rwose kimwe n'abapolisi kimwe n'abapolisi burya bagira disipurine nziza cyane no kubashimira byimaze mwari mukomoje kuri PR ariko nabonye banyomoje inkuru Ya PR se yanditse kuri website. Yego, nabonye banyomoje kabisa. Bavuga ko atari byo. Inkuru za website ya PR uracyazisoma. Nuko mwari mukomeje muvuga ngo ibenge ngo azaza ariko no fake news banditse ngo fake news kazu. Babyanditse. Nyamara nubwo babyandika. Harayo nange nari nakandagiye umuntu wa wancuniyeho. Oya, ibintu byo batoza ntabwo byemera. None se ubushize ntibakubeshye hano. Akubwira niyamara witonde ngo Vipers irava Lubumbashi ngo uriya munya Robertinho aza mu Rwanda iyo bigize igihe nk'iki binyoma nabyo biba ari byinshi bisaba kwitonda niyo mpamvu nababwiye nti ko twese dukurikira ariko se APR kunyomoza kwayo nibyo buri gihe twajya duha agaciro ntihari igihe inyomoza ibintu birashoboka igihe inyomoza ariko niyo mpamvu nababwiye ngo hari ibintu ukeneye kubanza gutekerezaho ibenga urwego rwe kazuze kuriya mutoza witwa umunyatunisia waje wa fimaga cyane wakoranye na Rubona ntuza Nizari Hamfir inkuru ye umuntu witwa Kamarade yahakanyagaramye arabeshyuza abantu bayivuza abahindura basazi gusa bintu nyine iyo bivuzwe hari ntibipfa kuvugwa gusa ari babifite imvo ndiye bako apeli yari kanze cyane cyo gihe avuga bati ntabwo yabonwe na Olivier yakoraga kuri radio mucyo ati radio yitwa Mosaiki yo muri Tunisia Olivier Pinto ndabyibuka cyane yavuze ko umunyamakuru yemereye ko agiye gutoza ikipe mu Rwanda yitwa apeli apeli iranyomoza irabeshyuza ariko kubyara Kamarade ntabyo yaraze banambwiye tujye kwakira umushyitsi mbaraza perezida w'icyubahiro ntiyanyemerera ariko arambwira tubibwiwe n'iki Pierre yigira umwihariko wayo umwihariko cyane rabo tujye kwakira hari umushyitsi uri yesi mbanze ko bisakara cyane ahubwo tujye nakira umushyitsi uje wagyeshi ni wagyeshi uko nabyumvise nyuma ko nawe je fande James aravuga ati ubibwiwe n'iki ubibonye iki tabwire hari umunyamakuru uvuze ko hari umutoza uva muri Tunisia ariko ntiyabinyemerera buri hakanaga ibyo atazi nawe ntabwo nawe yabimenye inyuma genda ufate umushyitsi ku kibuga cy'indege ajya kuri hoteli runaka nyuma rwo bamubwira ati ni umutoza uje ariko ngira ngo nawe ibyo ariyo sushobora kubyibwira vegani
EPR igira rwose buryo kubi EPR nagashye ni kipe gisirikare ni niyo mikore abasirikare ari byo nakazungu ari byo nakazungu atamenyaga kandi ari ubuvugisho kuberako bavuga ati ari buhure n'ishuti yabimubwira uretse no kuba ari kipe gisirikare reka turebe kano kanterega uzimpamvu buriya kenshi abantu banga kuvuga umuntu ntitujye kugaruka kuri ruvumbo wa Rayon Sports amaze kurangizanya na Rayon iyi ni dandire tujye kugaruka yamaze no guhaguruka ku kibuga cy'indege Chanjili Aeroporto Internazionale Donjiri uzikintu ushaka kubwira impamvu kenshi bahisha umuntu nk'uyu babirinda critique babirinda ko abantu bamukoraho research bikiri bibisi bitaragira iyo bigera nibyo nta yindi impamvu woza bitumira none se amvire ko afite experience mu gutoza yatoje amakipe menshi niba ko twahisha tumushaka Nizar wese ntadi yarafite wikipedia nago yari nkadi ariko yari umutoza bitari gukora ko abantu bakritika oya ntabwo bose ibintu byabo bakunda kubigira abantu bose ngo babimenye nta kibazo Nizari Hanfe rero nabonye inkuru bayinyomoze ku gihe banyomoje rwose bavuga ko atari byo gusa biramutse koko ibyo banyomoje ari byo byaba ari sawa cyane ariko sibwo bwa mbere subwa kabiri subwa gatatu sinubwa kane sinubwa gatanu yewe na gatandatu na karindwi n'umunani n'icyenda n'icumi sibwo bwa mbere tubonye EPR ivuguruza ikintu kandi kikaba ari cyo ni nayo mpamvu kwizera rimwe na rimwe ibyo banditse kuri webu yabo bizajya bigorana ikindi nabonye webu yabo ni webu ishobora kuba yarabaye nk'ikindi gitangazamakuru Jeni itangazamakuru donc yabaye nk'igitangazamakuru bitandukanye ni donc ntabwo ari ni ya dis nubwo ngo ntabwo radio na televiziyo dis ntabwo ari web ishinzwe gutanga amakuru ya ekipe ubundi akama website ya ekipe akikora n'ikikazo itanga amakuru ya ekipe information n'information totari binyuze muri graphique binyuze mu nyandiko binyuze muri he ariko uzajya kubona ubone PR niyo ekipe yonyine ku isi ariko uzikite website ivuga uziko byo hanta yavugaga urumva bisa nabyo none se nshatse Nizari Hanfili bibiri gatandatu nibwo yatoje yitwa Hamam Club Sportif du Hamam ubu ndumbere mu cyiciro cya mbere Saudi Arabia he niyo muri Tunisia nyuma y'iyo myaka yongera kugaragara 2013-14 se zimwe na ku mwaka umwe muri Tunisia watangije imyaka 23 15 ekipe olympique ate Tunisia Tunisia ikipe ya olimpiki ubwo ni nyine ya 23 sibyo 15-16 mwaka umwe nanone stade Gabazier stade Gabazier Gabazier muri Tunisia 16 aperi 16-21 Ali Saria ni muri Qatar ari assistant coach none ubu ngo ni director 21 Sifaxie directeur wa sport shaka ibigwa mugani bya Nizari biri he hari byo wabonye mu dufatiye kuri icyo kintu biganiro ruvuze umbagazo website bwo kuvuga gusa ngo nuko ari umunya Tunisia biganiro kazo wa hitimana natubwire kuri icyo kintu cya website website iyi cyo nayivugaho icyo nayivugaho ishinzwe gutanga information za equipe sinigeze kwabwira ko muhe byashize hari abanyamakuru nyine PR yahamagaye bwo kuganira kungurana ibitekerezo niba runo ku wenda barashakaga inama byaravuzwe cyane n'ibindi bitangazwa ko ntekereza barabigarutseho nanjye nari ndimo buri muntu yatangaga nyine ibitekerezo ariko njye n'abandi bantu muri APR njya mbibabwira nabwira nti website y'ikipe si ngombwa ko niyo nta nkuru ihari ugomba kwikereye iyo ubonye yose ngo uyishyireho website y'ikipe ni ikintu gikomeye cyane nta hantu bihuriye si gitangazamakuru umva si gitangazamakuru cyo kuvuga biganiro si gitangazamakuru cyo kwa ntabwo website ya Man U cyangwa ya Chelsea cyangwa ya Zamalek cyangwa ya Rahiri cyangwa ya Simba ishobora kuvuguruza ngo Simba iravuguruza yuko yifuza Tuyisenge Jacques muri transfer ibintu biravugwa byose bigoka zo uziko Daily Mail
United aguruari bafite amakaro meza cyane abantu mushaka kugura amakaro n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi ni mujye muri aguruari kuko bakorera hara ku gisozi mu gakiriro imbere y'umukindo center bararebana ariko na hano hirye Remera kwa Rwahama barebana n'ishuri rya Remera Catholic bacuruza ibikoresho by'ubwubatsi birimo amakaro meza kandi y'ubwoko bwose bakorana n'inganda zitandukanye harimo uruganda rwa Goodwill na Somani izi ni inganda zo mu Bushinwa ndetse na India mu Buhinde bafite amakaro yubaka hasi mu nzu bafite amakaro yubaka muri cuisine ndetse no muri douche ndetse n'andi makaro yose arimbisha inzu yawe bafite za langete nziza cyane zikora plafond bafite gypsum board zikora plafond nziza cyane hari na accessoires zikererwa aho bakwa gypsum bacuruza MDF zikora ibikoresho byiza bitandukanye zikora nibikoni byiza bitandukanye ndetse na muba zitega etage ibyo bikoresho byose barabiranguza ku giciro cyiza bafite abakozi babakira neza baka bafasha guhitamo ibyo mwifuza basange rero ku gisozi cyangwa se ubasange haniremera imbere ya Remera Catholic raguruari irangwa n'amabara y'umweru n'umutuku nukenera ibindi bisobanuro uhamagare 0 7 2 51 563 97 ikigo gishinzwe amazi isuku n'isukura wasake kirasaba abafatabuguzi b'amazi bibikurikira icyambere kwishyura fakture ku gihe mu rwego rwo kwirinda gufungirwa amazi no gucibwa amande icyakabiri kuranga ahantu hari amazi ameneka cyagatatu gutunga gatoki wiba amazi cyangwa se undi wese wayakoresha mu buryo bunyuranyije n'itegeko icyakane kutarebera uwangiza ibikorerwa mu ibikorwa remezo by'amazi kwishyura ku gihe no kutarenza imizi 15 hawe fakture uburyo bwo kwishyura bugaragara kuri fakture ufite ikibazo kuri fakture y'amazi cyangwa waratinze kuyihabwa wahamagara nimero ya telefone y'umukozi wacu igaragara kuri fakture cyangwa sukaganisha imiryango ya WhatsApp rikwegereye mu gihe kitarenze iminsi 8 ushaka kugira icyo usobanuza cyangwa se utanga amakuru wahamagara kuri nimero itishyurwa ariyo 35 35 cyangwa sukatwandikira binyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Instagram kuri Twitter babaho @WhatsAppRwanda ibyo twavugaga biganiro tuvuga tuti EPR nka institution ikomeye cyane mu busobanuro abantu babyumve neza website ikwiye gukora gute website y'ikipe kubera ko nibyo uvuze uti abakwiriye kwandikwa official statement igaragaza ko utu tunuza simba bajya badusohora tugaragaza ko banyomuza tunanyomuza inkuru iyi ni uburyo bagakora oya kazo official statement banayikora ku kintu babona gishobora kuba cyagira ingaruka zitari nziza kuri institution bagakora statement bagaragaza ukuri cyangwa se bagakaba banakora press release cyangwa se bagahamagara itangaza makuru ariko kubera ko hari ibirinda kuri yamagaza buri gihe appel iravuguruza ko yifuza bakora ikintu ko je nkiri umuvugizi eh fitena condition nakoreragamo hari gihe nakoresha ubutumwa busanzwe noyereza abanyamakuru bageraho cyangwa se nshobora guhamagara nkamuhamagara cyangwa message isanzwe kuko ubwo buryo bwiza navuga buteguye bunyomoza ibyavuzwe kubikora byari bigoye uyu munsi rero ni ukuvuga ngo icyaba cyiza ku mbuga nkoranyambaga icyaba cyiza ni ugusohora itangazo ry'ikipe rinyomoza inkuru runaka mu kinyarwanda si itangazo we ni itangazo itangazo rinyomoza rivuguruza ibi kurusha kuvuga ngo urabishyira kuri website website ishyirwaho inkuru z'ikipe ikipe yakoze imyitozo barimo kwitegura umukino ukurikira ikipe yakiriye abatoza bashya ikipe njyewe imyitozo bakoreye muri gimu ibintu nk'ibyo no kunyomoza ntabwo kuri website no kunyomoza ubwabyo simbi wanyomoza mu gihe hari inkuru yanditswe ivuga ngo Apele,
yeye fuzo fuzi apiri ingresha ka bedi bigirima na changua pichu arijawa barimi nongo tano kumi nongo tano ariki fuzo ibenge nongo tozuko mimi mra Afrika afiti kumi chapa ya arakome ya ariko nyoka ngorelo kujira ngo abafana batabji zera kwa ribio yenda bichi tichi niwa ribio singoma kunyomoza wakuchechechele kujazi jazazir ariko niwa bongo sibio abafana apiri bakizera kwa ribio sorry tangazo Ewango iyo gahunda nayo hari. Ikintu z'icyatangaje ni dukeneye umutoza tuzabibabwira. Ni dukeneye umutoza tuzabibabwira. Hari inkuru ibikomeye iremereye ibengira komeye. Ibenga afite igikombe cy'Afrika mwakushije. Ikijyanye na transfer. Umufana wa APR wese ubyumva aravuga tubonye umutoza ukomeye. Kandi wenda APR itazamukenera. Kuki tutabinyomoza? Ugomba kuminyomoza cyane. Akazu icyo mbaza ni kimwe. APR kuvuguruza no murongo wenda bihaye ntacyo bitwaye. Ariko ko tumaze kubona inkuru zirenga 10 zavugurujwe. Habaye kuvuguruza bitabaho. Iyo kajya kujya muri Maroko. Ibaze cyagihe cyamba Jaberi. Oya cyagiye. Jaberi. Ibaze igihe bamaze bavuguruza. Jaberi yambaye nimero 10 za APR. Yuvuga ko azambara nimero 10. Navugaga ko Jaberi. Yavuye muri Lyon Sport bibeshwa ko agiye muri Gor Mahia. Ariko ari umukinnyi wa APR. Azaba kubiswe n'inkuba. Azakatira muri APR. Inkuru nayitangarije hano. Abo twakoranaga barabaze bati iyo nkuru APR kwibinyomoje urabakizwa n'iki? Nanye ndababwira ni nanye mbihagazeho ndabizi neza icyo genda nabyibuka ko na Manishimwe Jaberi yamamagaye ubwe kuri telefone ubwe arambwira ati nkuru watangaje CEO yari yategetswe ibyo avuga uzi nkuru hano nayo nayikuye umuntu bita uyu nguyu wa Gor Mahia ni uyu nguyu wakoze amadega nyine aduda munyamabanga inkuru nayo nayikuye kazungu kwa Fredy mu mugi rwagati Fred ubwe arambwiye ati adoda ahitwaga Matina ahitwa Matina niho yaje gufatira amafaranga aduda afasha amafaranga umwe mu bantu muri APR isambwira ngo aduda ari hano wacaje kurangiza afere umuntu bita Jaberi kuko nanjye nari nize source y'umwe mu bayobozi Fred yari akiri umuyobozi wa Rayon yarakiri vice president kazu byabaye ibibazo bikomeye cyane ariko kubwo amahirwe ngiye kubona nahise nanatangaza ndavuga nti kama mbaye kuko bino bintu bya transfer burya kazu ni nk'urusimbi iyo ugize amahirwe ikintu kigakunda ntikibadirike ubwo nyine ujya mu bicu iyo giswase nawe bikanga nka biriya byabaye kuri Hakizimana Muhadjiri twabeshywe n'uwahoze ayobora president uwahoze ayobora Lyon Sport nta nubwo nawe yatubeshye ko muteri ni Muhadjiri wahinduye igiteki wahinduye icyerekezo kuko transfer umuntu agera ku muryango indi simi gahita ikubita gahita ahindura icyerekezo kazo hari n'ababeshya bakavuga ati ngiye kwihagarika cyangwa akagenda agiye mpita mvugane mu myitozo iri bubere Kicukiro murabonamo Manzi murabonamo Ange murabonamo umuntu bita Manishimwe iyo myitozo nari impari yabere no kuri synthetic yabere hepfo ku kibuga cya cricket umutoza ari gimi muri abafana ba APR ubwabo bageze muri stade sinari impari bararirimba ngo munda yisi ubwabo bararirimba muri stade ngo munda yisi ndabigira nari impari urabyibuka nari impari kuva kazu ariko nanye nari mfite ubwoba kubera iki Jaberi yari amaze kumpakanira APR yari yabivuguruje yabinyomoje nanye nsigaramo hagati ndavuga ni ewana reka ndebe ariko Fred arambwira ati we tangaza barakora n'imyitozo Fred we Fred Muhirwa yarabizi iyo byose yarabizi kuko muvunyi nkibuka ko muvunyi ari wari yarawuzi nanye ndikanze ndatanga vice president wa Lyon Sport ariko Lyon Sport nayo yarawuzi izi kipe nazo urumva itima zigira ibibazo uzi ikintu cyabaye narayitangaje kubw'amahirwe ngiye kubona mbona baje ari bane bashoreranye bitutsi bamenyeho n'ibiki mbona umurambwe ati ibyo wavuze ngiye birabaye ndavuga nti Imana ishimwe yabwe icyubahiro ibaze igihe bagiye muri APR ikivuguruza na nubira cyavuguruza kandi bikarangira bibaye ibyo kazuye icyo ni ikintu kibazo rero aho niho ari ikibazo ngo vuguruza ikintu n'icyo abantu bakemera ko atari cyo urumva rero n'abafana babo nabo bazasigara abafana b'ikipe bazasigara hagati na hagati ese tubyemere ko ari ibyo koko nubwo ikipe yabivuguruje urumva utanze ingero zifatika ibi byaravugurujwe nyuma biraba cyane utanga n'ibyarigoga byejo bundi ugoga bamunaze ibicu bitari bagirana na bya kera eh byejo bundi urumva rero abafana b'ikipe n'inkuruzi kugiye banditse ivuga ngo eto nadiri
ntibacana uwa kabandikamo namagambo ngo yito yabwiye adiri kugenza gutya na gutya ntuyibuka inkuru yo kugiye barabivuguruza ushaka kwemera ko eto yagiye muri Maroc agiye guhiga adiri kugira ngo biyunga ariko biranga iyo nkuru turayikesha igihe nkubu nzi ko umuntu bita Florai kwanga ibenga makuru namenye navanye mu bantu bo kugiye ikwanga ibenge yavuganye namwe mu bantu bo muri PR mu gikombe cy'isi hari ikintu bagomba kumenyereka hari ikintu abantu bagomba kumenyereka tukivuge tunakivane mu nzira niba kazungu yaravuganye na yarakoranye na APR yarakoreye Julius ntarakaba yarakoreye APR kazungu ntago mushobora kubura mu connection nubwo mwamwaragiye ntibishoboka ntibibaho nibyo seje se nabikubwiye ndakubwira ni nubona inkuru igihe yanditse kuri APR iyo nkuru yihe agaciro Julius ashobora kutavugana n'umuyobozi runaka yagena ariko hari abandi avugana nabo kuko Julius yaba yigikirike muri PR gende kure yabyo cyane naba nkubeshye nkuvuze ngo amakuru ya yandi n'ubu nanze ibyankururukaho nk'ubu hita imana tuvuge ntabari imbere muri equipe ya Bugesera ntabari imbere hita imana ashobora kuza umuyobozi akamwekarita akavuga ati hita imana nta nama nzongera kukugisha cyangwa si byo byo kwangura umunyamuryango simbibara agahita asa nk'umwekarise hanyuma rimwe na rimwe ukajya kubona inkuru zirasohotse zo muri Bugesera zivuye ku kinyamakuru hita imana abarizwamo ntago wirwa uzuyaza ngo uvuge ngo umuntu arapapira cyangwa arabeshya uko hita imana zinguni zayo hita imana ziranye na meya azabayobozi bose bayibayemo aziranye n'abakiriya ariko n'igihe barengana abandi azina buri kimwe cyose ari n'igihe uvuga ngo byanga biko n'hita imana witanze kandi atari byo yego nabyo birashoboka urumva ariko nubona inkuru ze kugira wese ari inkuru washaka muri Bugesera kayibura wowe wabishatse kandi azize kundusha geze ari amakuru mpamfite natanzimenye cyane natanzimenye wowe uzifite niba inkuru yanditswe kugihe reba inkuru zose urugendo rw'umuntu bitadiri sibo barutatu ari ari umuntu ugeza rutatu ari zitirwa bukuru ntazi bukuru nuwe Jean Claude bukuru ngo inkuru yanditswe na bukuru kugihese kandi wari ugabana ni ndani ikomeye cyane kugihe okay bazo ti bukuru bukuru namuzi nge ntago muzi bukuru tutazi wandike zira nkuru zikomeye ntabwo muzi rwose bukuru azatwigaragariza niba hari ikintu nabonye kiremereye abantu bagomba kujya bahe Toni uyu munsi igiye gizaga kire kuri kazu igizaga kiremereye na Toni yasubiyeyo kuva Julius igiye cyahise kifiko asigaye bandika inkuru ya page nkenye ya Toto yitondewe ukabona isinywe na Julius na Toni wumve nawe iyo nkuru abantu nabahanga bombi baba bicariye kazu Julius nuko yatinza fotora Julius arakomeye arusha abanyamakuru Julius ni umuhanga cyane urumva icyo navuga Toni ntagishye Toni se ntagarutse yo nyine iki kintu yaravuye reka mitana na kibwira n'abantu Julius ni mushya ari kureba inkuru yandika ni mushya oya Julius ni mushya tumuzi gufotora Julius ariko wowe kurikira inkuru yanditse muri iki gihe gitoya kandi tumuzi mu gufotora gusa nubwo ngo nabishyiramo imbaraga Julius aza mu munyamakuru wa mbere wa sport cyane ikindi kintu nkwibaza kazungu wowe ubwawe uri umuvugizi Rayon Sports ndwe ibitego biri ku mahoro numva arukira umuvugizi kubwa sada cyane none se ntabwo website yanyu yanditse ko Manzi Sierra atazakina na Sefu ngo bavunitse ntabwo muri Tunisia batubwiye ko umugunga atazakina burya nta jambo na nimbifite ho gena na n'ubundi nabibonaga nk'abandi ejo bundi ntibavuga ngo umugunga yavunitse muri Tunisia none suzezera cyo hari ikintu gihe hari cyo kuvuga kandi bucyakina ariko wa mugani siko nkuru shaka kwazigira zigira mu 10 ni nyinshi arizo ntari kwibuka ariko ni nyinshi ndabizo nkuru ntizikwiye kujya kuri website hitima Manchester United kandika muri Champions League igiye gukina na Barca ngo Marcus Rashford ntari gukine n'umuntu bita Jesse niba ari gukine cyangwa n'umuntu bita Bayindorfe n'umuntu bita nde ubwacyo gajya kubona ukabona bari muri 10 n'umwe yashidikanwaho barabivuga iyo website y'ikipe kazi na website babo ko shidikanwaho gukina cyangwa kudakina amakuru ajya kuri website ni amakuru akomeye team news transfer news donc ibintu bya biri confirm n'ibindi bari na statement ariko igitekerezo cy'umuntu sinzi ngo umufana uko yabibonye sinzi hari ibyo dutekereza cy'umufana kuri website y'ikipe ngape naho tukibaza iyi ni website yarahindutse byagenze bite reka nivugire n'aka kantu nta ubwo kuri appel tunabivuyeho turaza kubigaruka wenda reka mbibwire n'aba bantu nabonye abantu benshi basigaye banyandikira ibintu byinshi cyane ibihuha burabura n'ibindi bitandukanye reka mbabwire abanyarwanda bari kutwumva icyo bita mu bitangaza mu itangazamakuru nzi ko hari bice bitanu muri ibyo bice bitanu buri wese aba afite angle yiwe abarizwamo kandi abagomba gushyiramo imbaraga hari igice cy'abasesenguzi cyo kirabarizwamo ba Kazungu Clever kirabarizwamo ba Shadow Castari kirabarizwamo bande tonke bari abanyamakuru donc basesenguzi ushyira inkuru hano ku isahani nge buriya ntago mbibara cyane umva Kazungu
hakaba igice cy'abamodireta abantu bazi kuyobora ibiganiro ni ba Hitimana Claude ni ba Jarike ni ba Patia Barugira gikora donc babantu baremereye bagusi abo ngabo baba ari ibintu byawo hakaba igice cy'abantu bogeza bashaka makuru barugangura Axel Foste wacu umeze neza muri iminsi na Wasiri Keza Cedro bagicumbi nabandi urumva kazo hakaba n'igice cy'abantu icyo byose bice bitatu hakaba n'igice cy'abantu bakora icyo bita ibiyegeranyo Jado Dukuze Keza Cedro ariko mbona bisa yigeze guhararwa reka myita guhararwa kuko biba ari gukundwa byari kuguma uyu n'undi ninde ugana mbona bisa nkaho byahararutswe yitwa mwana funzi yitwa nde aba ba mwana baje deho urabemera ko bitagikundwa cyane umva kazo oya barabyumva barabyumva hakaba n'igice ariko byaragabanutse yo muri sport se ubundi byabaga ari byinshi muri sport no mu biganiro bisanzwe hakaba n'igice cyaba break abantu batangaza icyo bita transfer abari moto moto icyo gice nicyo mbarizwamo iki gice rero ahantu kigoraniye kinateza ibibazo ukaba wabigwamo cyangwa ukaba wabikirwa no kuvuguruza nukuvuga ngo impamvu iki gice cyacu tubarizwamo ari kibikazo urayize impamvu no gutera ikarita nk'uburugero urumva kwizera urwaye makuru kwizera urwaye makuru akubeshye inkuru ya Ruvumbu buyiretse turayigaruka nago urugero umuntu bita Williams Borges da Silva yajeje muri ekipe ya Tottenham nibyo navugaga agera ku kibuga cy'indege kazuba baramudeturuna bahita bamudeturuna bamwerekeza yaragiye gukora test medical yaragiye gukora test medical abanyamakuru bamaze gukonfirma ibinyamakuru byamaze kwemeza Dirudan byarangiye mabadi ariko bavuganye nawe karawe wakararwa muzegira atidatiturunye urundi rugero ejo bundi Bamba Dieng byabayeho fata umuntu bita Feitoto wora turusha ibirinyo muri Tanzania cyane ibinyamakuru byose ni byavuze ngo Dirudan muri ibintu byakomeye n'ubu ngo nabwo sibe yanga ndeka reka ngoma mbici nkuko bivuga ngoma bado mbici Ngoma bado mbichi maganana zishaka za azamu urumva kazo yiteguye urubanza buri azamu yamuhe miliyoni 100 ngo azishyure iyo nigaragara ni Fei na Yanga bahanganye kugeza igihe bazajya kuburana Fei ariko abantu benshi baruka tuno rucabana akamana kugira muri azamu ibiri byo gutuma umuyobozi nabyo byakubisa urukuta yego migonga mwamba urumva kazo byakubisa urutare biranga iki gice tubarizwamo abanyarwanda mujye mutwihanganira ntabwo natwe tuba twazindutse cyangwa tuba twishimiye kuvuga ikintu ngo nikirangire niyo mpamvu kazungu uvuga ngo rompara araza ukerekana amatike ugashaka fact ukayatanga kuba rompara wabivuze ko azaza si ikosa ryanjye kuko nerekanye tuzu guhindura akajya muri rupapo si ikosa ryanjye ibyo so ariko uburyo umuntu ahita bifataga ahita bikwegekaho ngo bihuha uyagaciro none se umunyeshyari urumva yavuga iki ntabwo ndikubaye agaciro ngewe icyo nshaka kwerekana niki abanyarwanda musobanukirwa n'abakubwiye ibice bitanu by'abanyamakuru ibyo nibyo bigize itangazamakuru Fabrizio Romano si wowe wemerwa Romano aremerwa none se ntari yatanze inkuru nizibe niwe wa mbere hawe igihembo kandi uyu munsi nureba kandi ni umunyamakuru usanzwe nkatwe ni umunyamakuru usanzwe nyine uyu munsi ndamutse mvuze ngo mbihagarike etima sinzongere kubivuga bazajya bishyuza bavuga bati kutatubwira kutatubwira byagenze gute etima abantu bagomba kukibera ko niyo mana ya kazunga arasesengura dushyira hano ku ipanuka zunga gacambu Hitimana aramudiretinga n'umuyobozi arabikora nanjye igice cyanjye n'ukwinjira nkamenya nkararamenye inama yabaye cyane niyo mpamvu yitwa ega niyo mpamvu yitwa team niyo mpamvu radibabo habamo balance buri muntu nibyo shoboye bagahuriza mu kiganiro n'ikintu kinangaza no kuvuga ngo nk'ibyo anta nk'ibyo babwiye mu Ruvumbu ndaza kubigaruka nk'ibyo babwiye Ruvumbu yohererejwe itike ryari nari mbizi ndaza no kubigaruka mu nkuru Ruvumbu ntiyoherejwe itike uyu munsi Ruvumbu yoherejwe itike last week icyumweru gishize akazu ndaza kubigarukaho uravuze ngo ariko ujye kumva umuntu ngo urabona ngo antangwa guys tuzabireke nicyo kizabashimisha oya biganiro nkaka oya ubukanyujijemo ariko nta n'ubugomba ibisobanuro nta mpamvu impamvu nari nkavuze nari twari rishingiye kuri website ewe ubugashyizemo niyo website ivuguruza ikavuga ngo anta ibintu yatangaje kuri Imana Ishimwe Javier Sibi nagashye se kazu website ivuga ni ikipe yabikora undi muntu hatabikora ni itima nicyo nashatse kugira ariko icyo mbabwiye abanyarwanda bakunda radio dis abankunda n'abatankunda umuryango ninjiyemo wa transfer nzawuvamo ariko ndetse itangaza amakuru sinteze gusubira inyuma ugomba kumena nka Fabrizio Romano ni hapo ariko Romano n'uyu burayi ahubwo ugomba kumera nka Mickey Junior Mickey Junior no muhanga Junior Mickey umunyagana ndamwemera ku rwego kandi ni muto naratangaye nabonye ifoto ye mbona n'umwana ndamwemera ku rwego rutabaho
biganiro ubundi tugira muri trans muri analyse hakazungu harigani hakastari habandi banalize hitimana ajya kuri mikoro yawe ugire gutya ivange ivange ariko ni tugira muri transfer ntavuga ngo transfer ndabizi 20 ya Kigali ya depot ya signé pré-contract wibigendaho we bigerageze ariko subundi ikugukundira nawe bigerageze ariko ikintu cyose no kuvuguruza ikintu cyose ni bra bra umukinyi kuba namuvuze ngo azanaze hitimana batwigisha siyasa turi batoya dukeneye no gutandukanya sport na politique twiga abana bato tugisha siyasa niki ni uwongo uriyo koma ni kinyoma cyashenze imizi ngo nicyo politique isobanuye bivuze ngo muri politique ushobora gusobanura ibintu nyamara biri byo kubera ko wenda byagira ingaruka ku gihugu mu nyungu z'igihugu yego sinzi ko nabisobanura cyangwa se mu nyungu z'ishyaka bamu mashyaka byo byose barabizi niko ngo siyasa iteye sport rero ntabwo unyomoza buri kintu cyose ntabwo bishoboka ubwo se waba utabitandukanyije na siyasa politiki mu gisiko rero ni siyasa uyu munsi rero niba uri muri sport ntabwo ari umupira w'amaguru gusa sport muri rusange aboga bagira gute vuga ibintu bivuga ngo uyu mukinyi ntazashobora gukina imikino yo koga kubera ko yavunitse bibe byo yego yaranyereye kuri piscine aravunika ariko ntabwo anyomoza ejo bakamubona mu marushanwa bavuga ati se ibi ni biki kuri ibyo bintu batanze urugero umukinnyi yavunitse ejo ntazakina nyamara ikipe bonakira inapigwa byinshi iratashye ese urashaka icyo kinyoma urumva cyakwica mu mutwe ikipe ni iharya yo muri Tunisia aba ngo umugonga ntazakina bari bakinye na harya niyo bakuyemo Iyi kipe muri Tunisia iherukaniye. Ni ejo bundi bavuga ngo umugonga ntari bukine. Monastir. Buracyo ikipe bitatu ni cyakane kiranzwe. N'uwo mugonga ntagaragaye n'ubwo yabanjemo. Bivuze ngo kuri ibyo twavugaga ese ubwo byo birakwiye? Muri sport ntibibaho kirazira. Uvuga umukinnyi ko birashoboka ko ni 50/50 ashobora kuzakina cyangwa ntakina. Ariko iyo uvuze 100% ngo ntazakina. Ejo agakina ni ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye kazu. Shukuba ati abanyafurika kuko batwita abanyafurika Afurika y'Amajyaruguru. Kata abanyafurika nabo baracyafite ikibazo gikomeye cyane. Umukinnyi ntazakina ejo niko wavuze uyu munsi yabanjemo. None se baforushije ko akina yaravunitse. Bo ibyo bavuga biba ari byo. Niba ikipe cyururuka Kanombe arabanga amakuru y'ikipe ameza cyo. Ntabari zimeze gutya. Kanaka nuko twamuzanye azakina umukino kwishyura iwacu ariko ntabwo azakina uyu mukino nuko biba bimeze manzi tseri ntazakina n'umuntu bita safe ku mahoro tubabona izo njo team news ayo niyo makuru y'inde ikipe ageze icya kabiri nkuraho ubwo nagira ngo mvivane muzana na nigende twa ngo ntabwo dukeneye makuru azatangaza kuko niyo yatangaza ari ukuri hari igihe bizagera ukavuga makuru y'ukuri abantu bakayapinga ego sibyo nakubwiye ko niyo yaravuze ngo manzi ntakina agakina mugongo yavunitse agakina hari ibyo uzavuga byane ngumana umurizi ntakiza urutoki hari ibyo uzavuga by'ukuri abantu babitesha agaciro twavuga ati oya niyo mpamvu wirinda ibintu nk'ibyo kugira ngo inkuru uvuga zibe zizewe arizo ariko hari igihe uzavuga ngo mugunga yavunitse ari ukuri koko aho navuga ati na turabizi ko ariko bikunda kuva kuri match ikomeye kandi nyamara yavunitse koko kera twajyaga tujya kwidumbaguza ubwo urumva rero ababishinzwe n'ubuyobozi bubitekereza icyo kintu ko kuba ngo utangaza ibintu bitari byo ku ikipe nka APR ingabo z'igihugu ikomeye ya mbere mu gihugu ikomeye ifite ibikombe byinshi ukavuga ibintu ejo bizaba bitandukanye bizagera aho amakuru yayo asa nk'aya yataye agaciro kazo wakomeza ko yaruvuze ikintu bita kwidumbaguza urakizi cyane mu abana bakiri bato bajya mu bidendezi twajya tujya kwidumbaguza muri cyohoha mbere twahuye inka zaba zikutse tukajya koga natwe cyane ndakubwira ngo hari umuntu wacu habaga ibiyaga bito bito yari kitwaga Rutaraka n'ahandi hitwaga Nyakeru iyo nka zabaga zikutse hakurikiraga koga koga hari ukuntu niga koga nyine niho yabyigira hari ukuntu cyohoha izuba ryajyaga riva nko mu mpeshyi igakama ariko iyo ikamye buriya ushobora gucukura mariba kubera ko hasi haba harimo amasoko noneho ayo mariba ayo masoko akajya azanamo amazi amazi hakabonekamo amazi nyine yubahadahiragamo inka noneho yakongera imvura yakongera kugwa ikongera ikaba cyowa nyine ikuzura ariko yamariba acukuye hari ukuntu twajyaga tujya koga rero nk'ahantu babaga baracukuye amariba nyine cyowa yaruzuye abana nyine umwana akavuga ati nguye mwiriba rimwe na rimwe abeshya
kimwe mu bintu byanatumye nzi nuko no bintu byo koga buriya koga mbere berahari abantu babikora ariko biri mu bintu ntinyi kuko mazica abantu eh akabati nguye mwiriba koga kagira nkari akabati nguye mwiriba hamwe bacukwe cyoyi kazika ikasendera nyinika numenya hiri bariri numenya hantiri bariri ariko uri koga iyageze arigwamo kandi akabwa ngo nguye mwiriba rimwe n'indwa beshya abantu cyangwa se haye no babikora ngo ngo ingona ngo irandiye ngo iramfashe hari cyo bikora gutyo rero aba ugenda nkaho muri kogana bakagira ngo uko nibyo hashara kandi bakabona wenda wari mu bakinisha wari mu bakabona arakubise rimwe umuntu yaguye mwiri bakagenda agiye kandi yarabikoraga bakagira ngo bagira ngo niya blague bakagiye wenda bakamufata bakamuruhora agwa mwiri bagenda agiye ibyakurikiyeho na mateka inzogera zirenga rwose ibyo rero rimwe na rimwe nateye ubwo burakizi se niyo yonyine ibikora mu Rwanda hari cyo bikora gutyo bakagira ngo ni nayo kipe yubashwe ariko kona ko akona ko nagashya wa mugani nayo kipe ikomeye bidasanzwe ni nayo kipe abantu bafatiraho urugero rw'umupira w'u Rwanda kuko igiye kuvuga umupira w'u Rwanda uvuga APR niyo image ureberamo umupira w'u Rwanda niyo kipe yonyine ikoresha website ikabishobora gukora ibyo bintu nta yindi kipe irabikora ntabwo turabona Rayon Sports nyimuza muri ubwo buryo Kiyovu Sports yabona ibikora za arindi kipe bizwe mu nyambaga zayo ibyo utangaza byose byaba byo byabo ko bakubwira atari byo eh ntabwo ikintu bita transfer rumors ni ikintu kazungu kida kitari cyo kuvugura utabona umubano umwe mu kanyo utwandikira avuga ati abafana ba Manchester United aho bari mu bice by'isi ko na gakupo bari bamufollowinze ari benshi cyane mu ruzandiko bagaba kuri ku YouTube bamusakinga ba basakye ngo kona gakupo skills bari bizeye ko bari bamwerekeje bose kwa Manchester Liverpool yakubise inkuba inkuba bari bamwerekeje bose kwa Manchester nibitangaza makuru no mutoza no mu Burundi Liverpool yarakubise ijaburamo bari wa Ten Hag no mu Burundi mwene wabo kumuzana biroroshye ku bintu rero bya transfer imwe na rimwe hari gihe source ishobora kugira abantu bakaganira ntibikunde nibyo rimwe na rimwe tuvuga habone mabona rimwe na rimwe hari abantu wagira ngo bafite masters mu gutukana andika amagambo bana oya reka bagira ngo ibyo ngibyo ntago bibuze umuntu gukora akazi ubwo rero biganire turaje mu kanya tujye mu makora mu transfer hari umukinnyi ugiye gusinya mu kanya visa yamaze kuza uraza kumumenya turaje twinjire kuri buri kimwe buri kipe yose inama y'Kivu byose
ugenda ugaruka umunsi ku wundi wa muntu ntago nshaka ibinure hede top ariko nanyu uzanjyane nshaka kubyibuha ejo tuzaje mu gitondo rwose ndasoza mu nda y'isinerekeza maguru ndashaka kuyakora kuko hilltop hari cyo bita ni hoteli yo ku rwego rukomeye icumbikira amavubi amakipe y'ibigo bitandukanye yavuye hanze Tour du Rwanda niwe bacumbikira amakipe abafite ibiro bitandukanye hari sare iyi hoteli ya hilltop tubabwire ekipe ya police niho ikorera camp ndetse n'abandi batandukanye bafite gym yo ku rwego rwo hejuru nziza cyane yakira abantu barenga 500 so ni munyarukire bafite bife nziza cyane bafite buri kimwe cyose bafite piscine ya mbere mwarabibonye ko twakoreye kiganiro ejo bundi iyo na yindi niyo bita hotel ya hilltop kora gukora ka gym nabonye hari gym nziza narungurutsemo sindakora mara nabonye benshi muri division bakinye benshi muri cyiciro cya mbere niho babare rwose bacuruzi iki nicyo gihe cyo kumenyekanisha no kwishyura avance ya gatatu y'umusoro ku nyungu ya 2022 umusoro ubarwa hashingiwe ku nyungu zabonetse mu gihembwe kimenyekanisha nawe rero muvandimwe muziko ufite umutungo utimukanwa no kuvuga inzu ikibanza isambu iki nicyo gihe cyo kumenyekanisha no kwishyura umusoro ku mutungo utimukanwa witegereza umunsi wa nyuma kuko ukwiriye kwirinda umuvundo igitutu na risque byo mu minsi ya nyuma menyekanisha uyu munsi wishyure mbere y'itariki 31 z'ukwa 12 tubibutse ko kwishyura iyi misoro bigomba gukorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga bityo rero mwakwifashisha mobile money, mobicash, mobile banking cyangwa se internet banking hashingiwe ku gicuruzo mwabonye mu bucuruzi bwanyu ikoranabuhanga rishobora guhindura ikiciro cy'umusoro ku nyungu murimo no kuvuga abasora mu buryo bukomatanyije flat regime abasora mu buryo bucishirije lump sum regime n'abasora bashingiye ku nyungu nyazo real regime mukeneye ibindi bisobanuro mwagana ibiro bya Rwanda Revenue bibegereye cyangwa se mugahamagara 3004 dusore neza twubake u Rwanda twifuza ikindi kandi hagamijwe gukumira ibiza bitandukanye abaturarwanda barasabwa kwitwararika ibi bikurikire cya mbere kuzirika ibisenge by'inzu bitaziritse kubaka muri site z'imiturire gushyira fondasiyo ku nzu zitayifite guhoma inzu zidahomye gushyira imireko ku nzu no gufata amazi y'imvura gusibura inzira z'amazi kurwanya isuri duca imiringoti mu mirima kubungabunga inkombe z'imigezi kuberamisha imikingo yegereye inzu no gukomeza gutera amashyamba ibiti by'imbuto ndetse n'ibivangwa n'imyaka ubu ni ubutumwa rero bwa Minema Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi ifatanyije na Plan International Rwanda nuba hari ibyo ukeneye gusobanuza wenda nkuguvuga ngo none se ngo kuberamisha imikingo none se ngo ibiko ntabyumva hamagara 170 no murongo utishyurwa barakwitaba bagusobanurira rwose dukomeze tujye muri Kiyovu Sport turebe ibiri kuvugwa Kiyovu na muri iminsi ifite amakuru ariko ejo subwo rwatubwiye ko bari bafite gahunda yo guhemba abakinnyi guhemba ntibarahemba ahubwo so warugiye tutavuze kuri Bugesera amasegonda make ubutumwa ejo twatanze ntangamarara wa mugani wa bavandimwe ariko namenya andi makuru yego Bugesera harimo igihe uyu munsi ni tariki zingahe 28 ngo bitarenze tariki 10 bazaba ejo ngo nibwo bemeje ibintu birebana na n'ingengo y'imari n'amafaranga bagomba mu karere ariko ba gitifu na ba meya ngo bemeje ko itariki zitarenze 10 ariko urumva 10 amezi 3 azaba yuzuye ngo bazaya bahembera rimwe ariko aya FIFA yemera na 3 gusezera amasezerano azaba yuzuye ako wako uhamagara ubuyobozi niwe muteguriye aho ngaho twavuganye na meya meya twavuganye meya twavuganye anyemerera ko hagati yo kwa gatatu no kwa gatanu ashobora kuza muri studio tukaba twaganira mu azazane na president bwira president nibyo bombi babiri bazazane na gahigi kuko nyine naravuze ngo ibintu mutabigira ibintu byoroshye niba president yubaka stade ya miliyari 10 zirenga uyu munsi yo stade ikipe ikinye kamara mezi 3 dahemba Kuruwa siyo ni biyoroshye. Azaza. Arabi n'abantu bakinisha. Sana izi umunsi uvuze ngo imaza 3. Ubwo meya nawe yabaguye muri 18 cyane. Stade ya miliyari 10 iri hariya.
iyo ngoma kuvuga ngo Etoile de l'Est ntihemba eh stade bayubakiye iki kugira ngo ibe mabonyesho gusa oya niyo mpamvu ibya Bugesera ntajya ngo biroroshye niyo bareta kubakira stade nkiriya noneho ikipe yari nayo ya leta ya karere ifashwa na karere ngo ntihemba ugakine gusobanuka exactly uyu yitwa Olivier ari makuru aravuga ko Olivier niyo remba ati antihangane kuko na Gakupo Fabrizio Romano yari yatubwiye oya nge nta kibazo mfite nta kibazo mfite nari mvugiye kuri website gusa sinagomba no kubigarukaho hari inkuru yindi tukirimo gutohoza umwana bita Didier Mugisha wa ikipe ya Bugesera ubwo twa dukomaje kuri yo Bugesera Mugisha Didier ni umupeti ubusigaye bambara 11 ari mu biganiro n'ikipe ya police amakuru nyesha umuntu muri Bugesera nuko bari gutanga miliyoni 8 kuri Bugesera Bugesera ikavuga ko uyu mwana ari bufate miliyoni 3 esheshatu zi eshanu zikajya kwa Bugesera ariko yabyanze ni numushakaze ngo police ayo makuru nyesha umuntu ari jisho ryabonye umwana n'umuhanga ko nkibaza aje kwikura kwa 11 none se arakina kangayitima akinwa umwanya uhe uramwanya akini 10 urakina 10 none si 10 ryo mwana wo mugeza ku ruhande baba muhengetse ariko akini 10 nakushize namara cyo none se niba mico amazi akora imyitozo n'urugero ubwo umwana yabarusha mico se koko umwana ku kipe ikomeye nka police nubwo twavuze ngo mashami wenda twamunyera igihe no kubera igikombe cy'amahoro igikombe cya championnat police yakivuyo nigiye twavuze ngo wenda yongereye phase retour ni igikombe cy'amahoro sibyo uwo mwana ari muri phase retour sinzi ko akeneye ubu ikintu abakinnyi b'abagabo bakuze bari tayari kurwana oya Didier nta nubwo asigaye akina mu buryo buri degree nta gakina bihoraho ariko sinzi kubona muzi nanjye ntabwo ari umusitata ntabwo ari umwana muto yavuga uti ndamuzi hari ukina muri Axis sinzi izina rye uriya yitwa Rugwiro Kevin wicaje kare kakakara uri umushaka bya kumvikana karanawuze abanzamo niyo wicaje Brian Muhinda ariko si umwana utazwi ubwo nawe agiye kuza iri no yitima ufite Evode ufite Marita ufite me bakina kuri umwanya none isuzanye ni muntu ukora iki undu barusha nabyemera ego ariko uwo mwana ari nyuma yawe umwenguzanye muhajiri nabyemera umwenguzanye ni muhajiri numero 10 nabyemera ariko ufite Evode ufite Marita ufite yeme none uzanye umwana uri munsi yawe hitimana aramuzi ntabwo ari gukamira none ubukoze iki ari munsi yabo abo bantu bari hejuru yiwe turacyatohoza n'amakuru dukesha umuntu wo muri Bugesera keretse nabyo niba babona ari ariko se ubwo iyo mpano uyibonye uyu ngubu niba ari umukinnyi wo kuvuga ngo wo kurera mu Rwanda bapfa kugura gusa ni nayo kibazo nyine iki cyo kuvuga ngo abatoza ngo baha uburenganzira bwo kuri umukinnyi wo rewe America tigeze itima Didier bapfa kugura iyo kirageze cyo kuba regisi afana regisi akeneye kugura abakinnyi Didier mupira rawose akeneye kureba ngo ninde dukeneye nkuba yisigariye nabishimye nyuma yo kubona ko akasabazaniye kayeza abazaniye abakinnyi badakeneye uyu munsi ubuyobozi bifatiye icyemezo bivuga ngo ntabwo Aimable kumugura dukeneye kubaza akasa niba dushaka Jibril ni urugero ubusa urabaza akasa ibyo mama arize ntabizi natekereza Ruvumbu ijye kwirirwa ubaza umutoza aha kuko nyuma yuko abazaniye Traore Nande nawe ni ikarita y'umutuku nyine nawe aba yahawe igihe kirageze cyo ku mashami abo yabaguriye afanda iyo kitwa kumuzana abona nibo barakenewe yego icyo gihe nuko ngo kugura byasubiye mu maboko ya afanda Regis na SG kuba Regis navuga ati uyu mukinnyi ndamuzi ni umuhanga nibiba ngombwa arangisha inama cyangwa agisha wowe inama cyangwa ahita imana uyu mukinnyi wadufasha hari na benshi bangisha inama icyo niyo gikenewe uyu munsi ariko abatoza bagiye batugurira abakinnyi badakwiriye mu makipe yego polisi yaguze abakinnyi idakwiriye kugura AS Kigali yaguze abakinnyi idakwiriye kugura Rayon Sport igura benshi binguza mu rugo niyo mpamvu kugura bikwiriye kujya mu maboko y'abayobozi cyane ubwo turacyakurikirana iyo nkuru niba uwo mwana yarabonywe na mashami n'urugero basi mashami yamubonye he turacyakurikirana njyewe n'inama nibutange abatoza nibatoze ariko muri rya rushanwa ryo kumumena uwo mwana nti njyewe mukinishaga yarankiniye yajyaga amasimbuye namushyiraga amasimbuye baye Evode baye me ba Marite baramurusha rwose ba polisi itaza kugwa mu mutego niba uguze nkubana guhitamo n'ukwabo ariko niba uguze nkubana akaba arushwa n'uriya mwana muto we yitwa nde bari titireri uwo mwana yitwa nde ukina mwana yitwa Carlo aya yitwa Shami siwe Carlos Shami yifatiye umwanya kuri kabiri nyamara waguzwe nanjye nabishidikanya bamvuye nkubana ariko sinyi gutabina n'ubwo bamugana umwana muto akaba ari ubushobora
Nawe ni gitutu ya polisi za gishobora. Ya twerekeze muri East Kigali Kazungu wenda araza kudufasha ibindi birambuye nge mfite inkuru eshatu. Inkuru ya mbere mfite muri East Kigali igezweho. Nuko muri iki gitondo mvuganye n'abantu muri Etincelles. Bahaye East Kigali iminsi ibiri ko baraba bacishije mikaramo muri mu mbanziriza amasezerano basinyanye. Ukazungu araza kudufasha ni baramakuru bifiteho. Oya ni amakuru menshi mfite. Ukuvuga ngo Etincelles ahubwo ameruka yategereje ko amafaranga agera kuri konti barahamagara East Kigali ntifate ni simu. Oya ayo kandi yarasinye imbanziriza. Aya meruka bari bacintege. Bavuga ko Murera yamaze kuba depasse. Murera se? Mhm. Habari meruka rwose. Eh. Hari uko ni modoka ziba cyera mu bisi yabagasigana. Ruvumba kine nyuma ya Sumaila Molo. Eh, hari uko ni bisi zabagasirukanka zigenda. Dar es Salaam Tanzania ko hari mihanda miremire cyane ahantu kure zijye ugasanga imwe yamaze kunyura ku yindi yego nyamari yari imbere nyine ubona ko ariyo isho urugero ishobora kugera Dodoma vuba uvuye ahitwa Manyoni ariko bagera hagati aho ngaho ugasanga imwe yadepashije indi igeze Dodoma hakiri kare indi igikamba kambi inyuma aho ngaho ayo miruka rero rayo ni yari yadepashije taisi Kigali rero icyo ni kimwe mu bintu bya mbere abantu bagomba kureka rayo nigeze ikibazo cy'amafaranga ariko aho merukira rayo yaremaze kudepasa rayo yaraparitse niyo makuru mperuka nijoro rayo namenye nijoro bayingana nahumure najya n'ubwatsi ahubwo Etincelles barategereje ko numvishije ubwo baramugura byoroshye rero umuyobozi muri Etincelles yambwiye ngo tugiye kubivamo kwanza ngo tureke ngo dukinire ngo ikibazo dufite nuko bamwishe mu mutwe bamubwiye imishahara yo hejuru ngo yamaze kwangirika. Iyo ni ya mbere AS Kigali ubwo bategeje ko babahaye iminsi ibiri nirenga bararuca urupapuro kontra barayica ubwo araguma hariya. Indi nkuru muri AS Kigali mukanya isaa saba twageze muri transfer kitugiye kubivuga nibibasaba nibitaba ibyo ntibitureba twe turatanga information mukanyi sasa bazuzuye Haruna Niyonzima agiye gusinya amasezerano agiye gusinyira ikipe iyo muri Libya yayindi twagarukaga ku munsi yarayabonye visa nijoro nibwo Haruna ejo nimugora nibwo yibonye visa ko byatinze Shakwa bila bogo, bila bogo na visa zijayo. Shakwa zibigora nyom, bamo gani? Zeragora cha. Libya se, esi gira ambasade hano? Simbi hamu. Changu ya shakwa roburyo yenda, usaba vizuri hano tiri ujenda. Urafuza ngo isa? Sa saba zuzu ye mukanya. Nigo haguruk. Haruna Niyonzima marasinyi Kigali. Eee, ata ajen. Baramuweleza kontra. Baramuweleza kontra sinye hanyuma ubwo visa arayibonye ubwo bivuze ngo Haruna Niyonzima vuba cyane kugenda no manyoro arabavuye mu Rwanda arabaherekeje wakati wote Libya tumwifuriza amahirwe rwose ikibazo gikomeye ihurizo rikomeye AS Kigali kintu umusimbura wa Haruna kubera iyi mpamvu Haruna n'umuyobozi muri vestiaire Haruna n'umuyobozi mu kibuga AS Kigali irimo gukina idafite Haruna mu kibuga ubona ko ari ikintu yabuze vestiaire ya AS Kigali ni Haruna Kazuka yatsinze match 4-4 Haruna atakinye tanahari rwose ari mu bafana Hitimana ubyemera umusimbura ndabyemera twabana nyine umuntu muri AS Kigali Kazungu ubera muri staff aratubwira ati Haruna nagenda ntibazana umuntu ukomeye nka Haruna mukuru ntidushaka gutwara igikombe n'umuntu muri oya nibyo ni cy'amahoro se ntiyagize uruhare icyamahoro Haruna niyo sibagize uruhare rukomeye gufasha kasa gutsinda APR cyane cyane gutsinda APR nk'ikipa zikomeye ngo yafataga ijambo kasa yaravugaga n'agafata ijambo ikipe tujye gukina nayo turayizira komeye ariko ntikomeye kuturusha ntidushobora gutsindwa na bari abana ngo yabivuze kenshi byaba dusebye bikomeye cyane ku mupi ibyo twakinye ibyo twakoze bya bipfuye ubusa yego niba turabakongwe ni mugeni ni jewe bose turabaruta ni gute bashobora kudutsinda ayo magambo yabwiraga abantu bameze nk'urusenda bajyaga mu kibuga ari umuriro ari kufa ukupona bituma apero yitsinishura eshatu bivuze rero kuri cyo ruvuze bakeneye ufata ijambo ni atakina neza cyane mu kibuga ariko ari umuyobozi kazu yunganira kuko n'uyu munsi turi baza ngo Brassari barayihande ihuriso Bishira Latifu ntavuka Tuyisenge ntavuka urumva yitima Bishira Latifu Tuyisenge ni ntama Tuyisenge Jacques ni ntama ariturije ni pasteur ntakoma
usibye no kuvuga ngo no kazuru ikeneye umuntu kine ibintu kuko Brassari AS Kigali ni wa Yasef usibye imyitozo yakinye ubundi yabuze wose umuyobozi Chidi Benzi ntavuka Chidi Benzi nawe wamugani ni ntama Karisa Rashid umuntu kaze hariya ninde baha Brassari igitambaro kirambara nti kumunya bamwe mugeni banye mugeni ariko nagiye mugeni kuko kakurera yambaye muri Kiyovu oya nabishira byihorera nyo nagiye mugeni bishira bishira mugeni mugeni bishaje vice capitaine ni vice nago muri vice wagiye mugeni kahitima nago muri vice muri aba bakongwe bose usigaye ni mugeni wa kwambara Brassari akareka umuntu tubanyuzemo bose wa mbere mu kwivumbura gasiba imyitozo zo guhamuye igitambaro igitambaro kigomba no kugira umuntu wihangana ariko yivumbura wa mugeni akavugira abandi ariko gakora kandi na nyuma y'iyi sezon mugeni ntago ari umuyobozi ariko se nibiki ahantu bivumbuye bose yanyuze ahantu bivumbuye bose uko bangana oya haruna sinyahari kazu mugeni ni wewe ariko na haruna arivumbura wa haruna tuvuga match ya Kiyovu yasibye imyitozo inshuro ebyiri kazungu ahubwo nuko ngo muri abo bose uwo wagoraguza iyo urengeje iminsi 5 itaramo cyo guhemba itanu ni nyinshi wonaga ari kapiteni wowe ni kuri 30 nta kintu uvuga kapiteni aba barugo nyama kantu k'igipindi none se haruna we ntibyabaye ariko byari byabaye too much yari byabaye cyo vera kapiteni mwiza mwiza cyane kubwa kasa kandi kasa niyo totoga cyane bishira ndora ko bahemberaga igi oya ntabishira wowe ndyamye shira se yagi imbere y'abakinye akabwira iki bishira ndora turashaka kwa mukino k'imbere y'abakinye bakamwemera akabemeza bitewe umukinire ye ubwo yakabaye twarire ariko nakina yakawe tuisenga ariko nakina turaje tubigarukiye no muri leta cyangwa tuisenga guhabwa rufu tuisenga icyo ari wabwire niki uvumba agomba kumanuka ahabwa igitambaro arajye na rwatubye ni babiri aragikwiye ba Samuel bamitse abande bose uvumba yarakubise yarakubise sugira mu bugese sugira mu bugese yaramwitanye yo ati nk'uyu muntu atubwenye akirira iki azi kipa kimira yihesheje ruri aza kumukora mu kiganza soze wa maheruje aravuga ati nawe kwizera uri bise nawe kwizera se nawe kigiye yaragaze igira nk'uri nawe ko kwa kunera yarakibyibuje ariko awungereza Inkabwo ati kipe nyarugenge ifite abantu bari tayari inkubi irakubise yaramaze nyina na nabantu batazi icyo baharanira yahaye sugira passe nkenye kazu e contre garde abantu baravuga bati turakarabye wapi turabigara cyangwa za kapiteni wamaga yo ya sigari undi mukinyi aya nabura abayobozi genda babura abayobozi ni umuyobozi w'ikipe ni uyobora ikipe undi mukinyi muri AS Kigali akamubwira ngo dufite ibibazo ibi ni byatamutinya kuko niwe batuma ngende utubwirire ibi president ibibazo dufite uyige imbere ngo utangire kureba amano yitwa Jibrine ikibazo dufite ni ibi n'ibi yitwa Jibrine Akuki mediateur vendrateur kandi ni mediateur bazi umupira mu Rwanda AS Kigali bagiranye ibiganiro na Mukura byibanze Mukura twaje lakini na bado lakini na bado amakuru namenye Sakindi yaravuze ngo umukinnyi nzamuha ikipe yose ibaho usibye Kiyovu Sport reka muno wegere Sakindi no wabimbwiye ikibazo afitanye na Kiyovu ni kihe na Teodo na Juvenal sorry narevuze Teodori tumwifurize gukira arwara gukira sinzi ibazo afitanye na Juvenal ngo yavuze ko adashobora guha Juvenal umukino ariko twabonye ko na Kiyovu itamukeneye muzi ko Kiyovu ifite amamediateri batandatu baramushakaga cyane Kiyovu ifite Abedi sukina 10 ifite bene data ashobora gukina 10 Gigi Pichuwe ndasawa kina gatandatu n'umunani abo si batatu ikagira Froduwari ikagira niyo nkuru Ramazani ikagira Muzamiro Mutyaba Muzamiro na Abedi na Benedata ni batatu bakina ku 10 ubwo gibire ni n'uwiki ifite abakinnyi batandatu batatu bashobora kubanzamo abandi batatu bakabanzamo nubwo ngo Kiyovu igize ikibazo gituma Pichu atari bukina Abedi atari bukina na Benedata habanzamo Froduwari kuri gatandatu bisanzwe niyo nkuru Ramazani ku 8 10 Muzamiro Mutyaba kandi ntubona icyo Kiyovu igakina kanatsinda none se Jibrini ni ukugura gusa ufite abamediateri batandatu ninde uri busezerere nawe ujya kuzana uwa karindwi Kiyovu ni kene Jibrini rwose ntabwo imukeneye so aya sigaye yewe nabivuze nk'ibyumva ko Kiyovu ifite abakinnyi benshi buri mwanya umuntu ikeneye ntabwo ari umediateri none ukina satire ahubwo ukeneye usimbura Aimable mu gihe yaba agiye wowe ntuha amasezerano Aimable ahubwo urangariye kuri Jibrini aho niho ruzingiye ikipe zirimo gushaka Aimable usanganywe agiye kugenda AS Kigali barumvikanye igisigaye nuko barangizanya niwe muntu baje kwemerana niyo mpamvu umuntu bita Moro birimo kugenda biguru ntege maybe kubera ko umuntu bita Jibrine ngo niwe muntu bashaka cyane Nsabimana Aimable uyu munsi biteganyirwa ko nagendutse ari bonane na AS Kigali
abona abakinyi bakene bayisigara ni ndobanure barabonye umukinyi mwiza rwose abo ni ndobanure Jibrin na Nsaimane Mabre akuziko ari byo gusimbura Haruna uziko ari byo gusimbura Haruna ni Jibrin uziko ari byo yitima umukinyi w'umukongo ukomeye hakaba na Nsaimane Mabre mutima wa defense ushobora gukina na Bishira cyangwa ari umwe muri bo yego urumva ko ari sigari riseriye ku gikombe amazina ishaka na amazina afatika akomeye yego so ni cyumuntu yavuga kuri equipe ya AS Kigali ariko baramutse badashimbuje Haruna Kazungu ntacyo nabizeza badasimbuje Haruna ntacyo nabizeza izina rikomeye Jibrin ni izina rikomeye Jibrin ni muzima ni izina rikomeye Jibrin ni muzima kuko barasaba kuko twabonye Juma Lawrence siwe twari dukeneye twari dukeneye umukino urushaka kakure yuba Jibrin rero kuri kakure nurushabana Jibrin azi umupira mwinshi kakure agomba kwicara n'amakuru numvise hari abakinyi AS Kigali ishobora kutazongerera amasezerano kakura rimwe ariko kakura ni ya buri kipe se ubwo azajya mu yindi kakura ni ya buri kipe ko Jibrin naza akajya ku icumi kakura ni maestro kazu Jibrin naza akajya ku icumi urumva se umwanya azongera kukura Jibrin uzuba kakura kine icumi akuki naza akajya icumi nyuma y'umwataka ubwo ni mu bafana kugeza igihe azavira muri AS Kigali cyane so ngibyo bijyanye na AS Kigali hanyuma twerekeze muri Kiyovu Sport nijoro haraye habaye inama yahuje ubuyobozi bwa ekipe ya Kiyovu Sport iri ni itangazo reka turisome itangazo ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 12 2022 Kiyovu Sport ku cicaro gikuru hateraniye inama ya komite nyobozi iyobowe na vice president wa mbere Ndorimana Jean François Regis bakunda gutazera general yari igamije kwiga ku kibazo cy'umwuka utari mwiza uri mu banyamuryango ba Kiyovu Sport biturutse ku makuru avuga ko president Juvenal Mvukiye yeguye ku buyobozi bw'ikipe ya Kiyovu Sport abagize komite nyobozi ya Kiyovu Sport basanze nta kibazo gikomeye kiri muri ekipe cyatuma abanyamuryango bacika intege kuko akabazo kabayeho ari ak'imyumvire itandukanye ku byerekeye ihuriro rya Kiyovu Sport Association na Kiyovu Sport Company ariko iyo myumvire ikaba yaramaze kumvwa kimwe n'inzego zose bireba abagize komite nyobozi bemeje ko hagomba kubahirizwa no gushyira mu bikorwa umwanzuro w'inteko rusange yo ku itariki ya 26/2021 wagennye ko ibikorwa byose by'ikipe ya Kiyovu Sport bigomba kwitabwaho no gucungwa n'ikigo cy'ubucuruzi cya Kiyovu Sport Company mu yandi magambo ingingo ya mbere kazungu na Itimana isobanura ko company noneho bayemeye bagomba kwiyemera numva Itimana bayemeye icyangwa nk'uko ko Kiyovu bikomeye cyane ari urutare none sugira ngo umunyamuryango ibyo bya company by'iki byo murabizi ibyo sabisha umunyamuryango cyo ashaka no gutsinda ryo kayisubira umunyamuryango no kwaperita gutsinda nuko ugaragaza ko ushaka igikombe cya champion iki nakino mufana ashaka twamamaze tugaruke dukomeze
Skol ubu ngubu aya mazi ugira ariko ari hengwa mfungurire naka gacupa di amazi meza cyane ya Virunga Virunga mineral water nibyo byanditseho muyanwe na amazi meza cyane the only Rwandan pure water in a returnable glass bottle rimwe icupa ryiza cyane abanywa panache zirabagiraho neza cyane buryo bwa panache murabu feeling abanywa ibisembuye Skol malti irabageraho Skol pass irabageraho Virunga irabageraho mu consommer rwose ibinyoga bya Skol ariho hose aho ngaho muri kuri bar aho ngaho mu tubutike muri za alimentation biganiro ibinyoga bya Skol hose birahari ya birahari bafite utubari dutandukanye bagemuramo ibyo binyobwa bakunda ibisembuye bidasembuye no burenganzira bwanyu birahari mu minsi mikuru ntekereza ko nta muntu ubwira te bwo kumfungurira amazi uzacuruza ibindi binyobwa bitari bya Skol ni mugane Skol babahe panashi babahe marti babahe amazi meza cyane ya Virunga nkaya mubona dufite babahe n'inzoga za Skol no burenganzira bwa buri wese kwihitiramo icyo ashaka Hanyuma kuri Kiyovu Sport twari dukomoje icya kabiri hagomba gushyirwaho inzego z'ubuyobozi za Kiyovu Sport company zitandukanye n'inzego za Kiyovu Sport Association cya kintu twavugaga ko Juvenal azabiyobora byose gishobora kuba none cyakuweho agomba kubarizwa muri company ariko ntabarizwe muri komite cyangwa ntabari uyobora komite ya ekipe Simba na Yanga Simba gusa Yanga ntirabigeraho kuko ngo hari board hakaba umuko Kayumba yobora board hakaba na n'umuyobozi wa w'ikipe bisanzwe siko bikwiye ko bimeze cyangwa tuvuge ngo ikipe yitwe company hari umuyobozi wa board hakaba n'umuyobozi wa company hariho Kayumba wanafuzo Kayumba wemera Juvenal nasha kumva azuburemererwa cyo vera yoba yarabizi ntabwo azikwi ikipe tayoborwa n'amagambo yoborwa n'ibikorwa birashoboka ko Kayumba yayoboye board noneho Juvenal akayobora company uko mbyumva gi bitakira birashoboka cyane icyakane icyagatatu Kiyovu Sport company igomba gukora mu bwisanzure ariko igomba guha raporo iraporo komite ya Kiyovu Sport Association nubangwa igomba gukora ibishaka ariko ikanatanga raporo y'uburyo bakoresheje umutungo ibyakozwe bitanga muri association hanyuma kane inyandiko zinoza imikorere n'inzego za komite za Kiyovu Sport company stati zateguwe zizaganirwaho kandi zishyirweho umukono nabo bireba gatanu abanyamuryango ba Kiyovu Sport Association n'abakunzi ba Kiyovu Sport aho bari hose bagomba gutuza kandi bagashyira hamwe imbaraga zabo zose kugira ngo bahatanire igikombe cya shampiyona hamwe n'ibindi bikombe bihatanirwa komite nyobozi yijeje abanyamuryango n'abakunzi ba Kiyovu Sport ko yiteguye kongera amaraso mashya mu ikipe kandi ko mu gice cya kabiri cya shampiyona bazaba bafite ikipe ikomeye cyane kurusha iyo bari bafite komite nyobozi yifurije abanyarwanda bose muri rusange n'abayivu by'umwihariko gusoza umwaka wa 2022 no kuzagira imigisha myinshi irangwa no gutsinda imikino myinshi kandi no gutwara ibikombe bikomeye umwaka wa 2023 uzababere uburumbuke n'iterambere umwanditsi w'inama Mugabe Fidele umuyobozi w'inama Ndorimana Jean-François Regis aka General ngibyo ibyari bibaye mu nama Kiyovu Sport bivuze ngo kimwe kimwe cyonyine kizima nuko Juvenal yahawe uburenganzira none icyo gihe nashaka kumva n'icyo ngicyo ibyo batondagura byose yego Juvenal arahari kuko yashyuje shampiyona yacu yaryoheje umupira uyu ikipe ntiyoborwa n'amagambo yoborwa n'ibikorwa Juvenal niba hari Kiyovu Sport irahari ikomeye ariko adahari byari bla bla yasubira muri bya bindi bya Kiyovu y'umwanya wa gatanu uziko narebye urutonde nasubiye inyuma ndeba urutonde ya shampiyona itararangiye kubera covid Kiyovu Sport ya gatanu n'amanota make cyane ubwo twaba dusubiye kuri iyo Kiyovu icyo gihe ariko Kiyovu y'ubu biratandukanye cyane urumva ko rero kuba Juvenal ahari ibyo asaba bari tayari kubikora mu ijambo rimwe navuga ngo
birashimishije myanzuro yavuye muri iyo nama. So ngibyo kuri ekipe ya Kiyovu Sport, ubwo Kiyovu Sport no gutegereza ikindi namenye kiza nuko bahise bamuhamagara kuri telefone. Bari mu nama, nabagira icyo bivuga aho aranabyemera, ababwira ko azagira Kigali ku itariki enye, nibwo azagira Inyarugenge. Avuye mu Bubiligi. Hanyuma Yuve atabicara bakabinoza Juvenal. Oya naza akomeza hangane na ikipe ya Kiyovu iramukeneye. Naze akomeze yisindira umukiriya we Rayon Sport. Kore yabaye umukiriya we. Naze akomeze yisindire. Iramukeneye. Nyina yakeshimisha abafana ba Kiyovu bituma bamukunda benshi. Kuko ati niba ushobora gutsinda Rayon Sport ukayemeza. Mugabo witwa Kabisa ejo twari turi kumwe. Fana Kiyovu cyane kuva kera. Sinarinzi kwanda kavukire w'Ikigali n'ubwo ati navukiye ku Muhima. Ngiye ngo ajyaga abona mbanda ajya kwitoza ngo bamugende inyuma ari abana ngo yitoreza kimihurura cyo gihe yigaga kuri kaminuza ngo ibutare. Yego. Ubwo twavugaga ejo avuga ati icyo Juvenal cyo yakoze kudutsindira Lyon Sport kuriye aho twebwe abayobozi biraduhagije. Yangwe igitangaza yarangwe uziko irandirimba Lyon Sport baririmba Lyon niwe dukunda buriya ngo yariye Kiyovu. Ngo yari yabo kabisa. Ngo mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Anambwira n'abayiririmbaga barimo kabwira Oxir utakiri ku isi y'abazima. N'abandi babiri babiburayi. Yego. Atabo batatu nibo bakunda kuyiririmba bahagaze kwa Seburengo. Uburyo Rayon Sport yihinduye rero nibyo ntasobanukiwe. Yego. Ngo hari witwa Kalisa Bosco Karibos. Karibos. Aba Denmark hakaba n'uwitwa Gaspari. Ngo bakunda kwita supageti ngo ba Norvege. Niyo bakunda kuririmbira ndirimbo. Ngo bahagaze kwa Seburengo. Ubwo rero nyine twavuga ibya Kiyovu ko birasobanutse. Juvenal arahari. Icyo abantu benshi bifuzaga. Umufana wa Kiyovu akeneye kumenya Juvenal arahari cyangwa nawe uhari. Yego. Ibindi wasobanura byose. Ibindi byose kira ku ruhande. Ufite ubwatsi ku buryo uri buyobore ikipe neza. Na. Ufite ubwatsi. Aba swahili nusigaye nubabonye ngo unampunga. Wa umuceri uriya bira bintu bakoboramo umuceri. Ubundi byitwa mpunga. Iyo wakoboye umuceri iyo utetse ukitwa wari. Sinzi aho byaturutse ngo unampunga. Ngo amemwaga mpunga. Bya bishishwe by'umuceri nyine batonana mu muceri basike. Iyo bavuga amafaranga asigaye bavuga mpunga sinzi impamvu. Niyo rero nta mafaranga hari ahagije. Erisa se kisamba ajyana Kampala afite 20. Erisa. Tubaze itike ya bisi 20. Nayo arira mu nzira twasanze ashobora kugira Kampala afite 20 gusa. Icyo ni ikikwereka ngo hari ikibazo cy'amafaranga. Umukinnyi agomba gusubira wabona indege. Ibyo ni ibimenyetso bito bikwereka ngo Juvenal adahari ntabwo bishoboka. Ikipe niba imuherera akora ibyo ashaka cyane niba imuherera. Ikiza nuko ibyo akora byose niba akubwira ati rero ntiyansinda pe ntiyansinda aho isigaye kunsinda ni nk'ibyago. Ndashaka gutwara igikombe kandi nsenze ibyo bigugu kandi akabikora koko. Yego. Wahera he uvuga ngo Juvenal ngo ave muri Kiyovu. Umufana ntiyabyumva ibyo. Ibyo wasobanura byose babi bibahemedi n'abandi ntabwo bakwemerera. Nta kintu wapfa kubabwira ngo bikunde. Bapigariye uko bashaka. APR itakibashobora imikino bayitatu. Nayo rega buriya barayitangiye. Nayo barayitangiye buriya. Duro biriyongera ko Kiyovu APR idatsinda Kiyovu. Ubwo rero igishimishije ni Juvenal kuba ahari. Ni Juvenal kuba hari ubwo birumvikana agomba kuza kurwana n'amata n'amarokiritema abakinnyi atigeze atanga. Eh kubishyura mbere byose. Basera umugo nabandi. Kuri amafaranga ahubwo avuze y'umugi. Nk'ubu namenye amakuru. Nibishyure abakinnyi rekiritema zabo. Namenye amakuru ko buriya kimwe mu bintu byatumye abigenza biguru ntege gutanga amarokiritema. Nuko bamugoraga batumvaga ibyo ashaka batemeraga ibyo ashaka. Warashaka gushora amafaranga avuga ngo ndashoye ariko ngomba kushaka uburyo nayungukamo. Na yagaruza. Ntibabiyumve nawe akagenda abisto pakabiyo abagure migabane bagure migabane mugure ibe company byo kurwandura byuka ko hano tunavugana nawe twamutume yaravuze ashaka batera nkunga yaravuze atari ku wundi umuyovu udashaka gutanga 100,000 n'uno umuyovu nacyo ushaka umuntu nacyo ni ikibazo urabyuka bivuga wowe urasakuza utatanga uravuga udashaka no gutanga n'amafaranga 200,000 cyamagana 200,000 mu mwaka ku munsi wewe niwe twabwiye ko bafite iyo bita special force group nyine. Iyo special force ishinzwe guhuza amafaranga yo gutegura match ariko tugira hunga yitwa menye ko wamenye ko RG yatsinze mechanized bine kwa gatanu kwa kamwe itsinda rimwe harya na afande wiri yarahari mukino ubanza yayera batsinze oya ubwo heruka kubatsinda hari finale
Ninaugu mikino heruka kuba. Naone kwa mgi yese ngo ngo bari wafita tatu yo ifiti chenda. Yari ya tsinze wajira tanda tu. Yari ya tsinze mikino yose. Afanda wili ngo yari yezi. Major General. Yara hibiri. Yara hari. Araji ya tanji. Yara hibiri ngo nama mashati se ikipe ya watsinze kuti. Kumbona barabuka tafana nyo nuko haru uhibiri. Naba chini wari wabizi. Yari kimi fita manota tatu kuti. Buri ngo bafite umwanya gukora imyitozo bafite umwanya wa lokale ngo bahawe inzu yihariye zaidi hapo uravuga iki mapigo ni kipe zibanese zose yari ahizi batsinda bine yese wonde cyakurikiye se ahubwo nibyo ubwo avuze special force ndibuka umuvandimwe wanjye ndambwiye ko yatsinzemo bibiri Peter oya Olivier yatsinze bibiri nibyo nibyo yanyandikiye yari yambwiye ngo nze kureba match ariko ntabwo nari impari ku itariki ya 23 ngo ni kwa gatatu batsinze bine yatsinzemo bibiri kandi team yera batsinze imbere yatsinze bibiri Olivier rwose ubwo rero warubikomeje kuri special force ryo groupe rya Kiyovu izina Kazungu atemera vuga ati mwebwe muri twa special force nta gikombe Kazungu ntaryemera nta gikombe iyo akabari ya APR cyangwa akabari yariyo iyo groupe bine givuwa ngo barashaka igikombe kugira ngo twemeranye nuko iyo groupe koko ijyanirana izina ryananye n'ikipe so Kiyovu Sport rero iyo fan club ku mafaranga batanga bagiye kujya bahabwa imigabane bagiye kujya bemererwa kuba abanyamigabane ubwo nabandi bamambure bakiye aja mese irakora iki aja me nayo iratanga ariko itanga burya icumbagira burya no vango iyo special force bashyizeho niyo gutanga ranforo kuri buri match akeneye ubumwe magana akeneye ngo mugahita mu butabazi bwihutirwa wabimenye kabisa so ngibyo rero kuri equipe ya Kiyovu Sport ubwo ibindi birambuye tuzagenda tubigaruka ngo nizere ko Aziza yirimo ariko Azizi nizere ko ari muri iyo Aziza arimo ra muri iyo group Aziza ashobora kuba arimo Kabera arimo Kabera nabo njya aha korera ubwo Kabera arimo Karimu Damuru niyo Damuru niyo wahanyiretse hari impande yiwe yakorera hari impande rwose hano mu mugi rwose so rero ngibyo ibijyanye n'ikipe y'urucaca twerekeze muri ekipe ya Lyon Sport tugiye kuganira mu buryo bwagutse cyane burambuye turebe nyirizina tuyinjiremo turebe ijyanye na arindi ekipe si hari ku isoko kugira ngo ntaryo ha itenzeri ifite abakinnyi b'abanyamahanga batatu bagiye kuzamo ntabari bagafondoza amazi ya Virunga nubwo ikipe ibivuguruza nta habari zi ikipe yanjye y'ishoronge Hitimana naza tubwire. Kwenye usajiri? Abari hafi yayo. Kwenye usajiri utazana na kindi kivugwa. Rumazi bari nyishuna nyomoza ntibyashoboka. Ibinyamakuru babimena. Simbizana ngo yazanye umunya Cameroon. Sinzi mwana sport iravuga ibi, champion ivuga ibi. Akagose ya media ari nanyomoza byamushobokera. Radio ziradondosha ama muri dikitenge. Kumbuka ngo nyambaga zabo ku ma radio. Imiriba yaka. Simba yazanye uyu, Yanga yazanye uyu byabigoranye cyane. Ikiyero munene igihe gishyushya itangazamakuru. Tukeneye no kumva rero habari motomoto. Transfer. Kutoka Shyorongi kure gyu. Ishyorongi gato cyane kimwe mu bintu bihari. Ariko icyo nanye mvuga. Ibinyomozo wagiye utanga ingero nyinshi. Nk'ubu yibengaje gutoza APR. Yego. Byagorana kugira ngo abantu bazamenye ngo ibyo binyomozo nibyo koko cyangwa sibyo. Kinacyo ni kintu bakeneye kurebaho. Kandi ibi ni ibintu byadutse kuva 2019 mbere ntibyabagaho. Oya mbere nako byabagaho bije muri imyaka. Ibi ni ngo nagashakaje. Bije muri imyaka kazu. Ariko ga PR bije ntibyabagaho. Bije vuba kuza kwa Adiri kwe. Ni nabyitiye nkubiri. Nibwo ibyo bintu byo. Uyu mukini ntazakina ngo nagasha nyomoza. Iyi nkuru siyo ubundi ya peri ya nyomoza gikintu ruko ndabyibuka president cyubara rambwe gatinyo muzi ibi bintu numva birimo kuvuga. Cyihutirwa bikaba ngo abanyine ko minyomoza kandi ari byo koko. Ntabwo bwacyaga ngo uvuge ngo ibi nibi ngo byo byanyomojwe ngo byongeye ngo byabaye oya ko ngo APR ingira shakarike mahere nyomoza ko atari byo si byo APR ntiyavuganye nawe ntibishoboka ariko guhera 2019 kuza hari byakorwa nanjye nabizi kandi mu ikipe ubwo rero niba uyu munsi ibenge n'urugira na musaje akaba umutoza wa APR byagorana kuvuga ngo APR nyomoje inkuru Flora Ikwanga ibenge ubwo rero ku bafana babo nabo bavuga ati nta makuru mashya hari amakuru hari muri PR ntabwo bari buze kujya ku isoko gushaka abandi bakinnyi b'abanyarwanda igishoboka namenye gusa ndacyatoza amenye nyirizina namenye ko uyu munsi hari inama iri buze guhuza
bamwe mu bayobozi by PR ndetse na polisi nabibwe numwe mu bantu ku munsi wejo twari tukicukiro inama ihuza APR na polisi kugira ngo bamenye ngo abanyamahanga bagomba kuzanira ariko birakwiye ko ni bande namenye ko iyo nama ishobora kuba iri bube umunsi afande kamunuga urumva akeneye kumenya ngo ya kamunuga cyangwa ni kamunuga ariko ku ngoma ye polisi nayo iciye agahigo yo kurangiza faza ari 11 ntago nda byumva kuva polisi yabo nibwo bwa mbere bibayeho keretse niba byarabayeho kiva mu cyiciro cya ariko hari giye biba ikibazo kiba umwanya ariko afande yahaye agomba gufata ingamba nshya ariko ni ikibazo cy'umwanya amanota yo uziko ushobora kuba gatatu urushwa amanota menshi ukaba 10 urushwa makeya ariko kazogiye ibyo rimwe na rimwe ntagira none se ubu reka nkore ku rugero ikipe ishobora kumanuka rega nayo irushwa rimwe reka nkore ku rugero iri muri ebyiri za mu bigana impamvu by'umwanya ntarushwa rimwe impamvu by'umwanya ntabyemera cyane polisi ira champion itararangiye yarushwaga amanota 10 na APR kandi polisi nyirango yari gatatu APR 5-7 Reyo 50 polisi ubanza rifite 43 kandi ngo ari ya gatatu ndabona ngo hari igihe ushobora kugira umwanya mwiza ariko urushwa menshi yego APR irushaga Reyo 7 Reyo nayo ikarusha polisi 7 niba ntibeshye 18 ariko uyu munsi polisi ni ya 11 irushwa 9 ni ya mbere niza mbere ebyiri nubwo umwanya ari ya kure ariko ntirushwa menshi cyane ishobora guhatana igasoza wenda idatwaye shampiyona ariko irushwa wenda nk'atatu cyangwa ane ntacyo byaba bitwaye ariko abaye ariko icyo yitavuga nanone ukacyumva ese niba urushwa 9 fazari turu ntazaba 20 erega ntacyiyongereye none niba urimo urashaka wagutsinze ntaho yagiye wa muntu uyu musanzu waririmbye ngo wagutsinze ntaho yagiye igituma bakurushe 9 fazari returu uzaba urushwa ngahe ariko Faust yavugira kuri izi mikoro ati jyese nemera ko niba hari ingingo atsinzwe na Kiyovazari na APR simpamye ko returu azazishobora niba ubuze amanota muri Fazari nta cyemezo ko uzabona muri Fazari returu niba ari ukugura izo kipe nazo ziyubaka n'urugero uyu munsi rero umwanya wa 11 iriho ishobora no gusoza ari ibiri ku byo gituma navuga kuko izakugiye imbere niba ari ukwiyubaka nazo ziyubaka ejo nahoze ndeba uburyo mace za returu zimeze sanga ikipe ya APR ni ukwitondera cyane ni ikipe isanzwe izi gukina shampiyona cyane cyane muri returu none imikino yayo uburyo ipanze zuko ishobora kuzajya mu ntara gusohoka mace imwe gusa yarasohotse cyane fazari yagiye icyangugu mace ebyiri eshatu bazajya kwa marine bajye kwa sunrise ahandi neza APR yagiye kwa Rwamagana APR ijya kwa Bugesera APR ijya kwa Etenseri APR ijya Igicumbi izajya ni Musanze ni kwa marine no kwa sunrise mace mu ntara gato kwa APR yagiye Rusizi Fazari yagiye kwa Mukura yagiye mu Bugesera yagiye kwa Rwamagana none se ubwiye gahunda y'ibipanze neza aho ngaho urumva na Ferwafa nayo ibigaruka mu ntambwe Murera kuko izasohoka ijya he Rayon Sport yasohotse kangahe tubanze turebe Rayon yasohotse ijya kwa Marine no kwa Etenseri aho hashyiriwe na Musanze eshatu gusa aho Kigali isohoka 4 itsinda eshatu uzi ko wasiriye dukora ikintu cyiza yaradukoreye uburyo zabonye amanota zizirwa n'igikombe mu ntara ni Kigali aho Kigali yasohotse 4 mbyibutswa yuko yatsinze 3 itsindwa 1 mu ntara yatsinzwe na Sunrise gusa itsinda Mukura ihuye itsinda Rutsiro Rubavu itsinda Marine Rubavu indi ya kane niza aho Kigali yasohotse 4 ntabwo irajya Rusizi Rusizi bakeneye ino ubwo ariyo amakipe yo mu ntara nangahe ni icyenda hari atatu y'igisenyi
hakaba Musanze enye Rusizi hakaba Rusizi ya gatano hakaba Sanarize gatandatu hakaba Bugesera karindwi hakaba Rwamagana 8 na Mukuru 9 na Mukuru 9 hari zindi nubwo ngo aha ikibe zigenye n'izindi rero tubare isotse kangahe muri izi 9 isotse kangahe tubanze tuzibare kugira ngo tumenye zishigaje isotse gatandatu ubwo bipanze nabi rero yakaba ari gatano cyangwa 4 kubera ko zitagabanye gatatu turebe kubera ko zitagabanye anta igisenyi yasotse kabiri kubera ko ikipe ni 9 ntizigabanwa kabiri ni giharwe niba atari 4 kagomba kuba ari 5 ariko yisotse 5 narayo burya gusohoka 3 nabyo bipanze nabi none sohoka 3 gute mu ikipe 9 ubwo izasohoka 6 muri match retour apere isohoke kangahe 3 re isohoke 6 nuba ngo reyo izasohoka kwa rwamagana urumva ikipe zihanga ni igikombe imipangire Ferwafa nayo urumva ntabwo umunzano balance sinzo siko mubyumva imwe izasohoka 3 indi isohoke 6 ntabwo bihura faza rimwe yasohotse 6 indi isohoka 3 urumva ko uzisiba hano bipfira birashoboka ko apere yabona igikombe muri faza ibyo rubize eh uzahano bipfira kubera ko yapangiwe nabi imikino 6 isohoka kugira ngo uje kwiyandayanda ufatisha usubira mu murongo ukaba ratakaye kubera ko wapangiye imikino myinshi hanze 6 unda pangirwa 3 uwo 3 ashobora kuba ahagaze neza wowe ukajya kurwana na returu undi yaragusize yego niyo mpamvu zirwana igikombe cyangwa se zose munshuri 9 muzasohoka mu faza re nizingahe nenyere ture 5 n'eshanu faza re ture nyi ariko esheshatu nanone warengereye usotse esheshatu faza re cyangwa usotse returu esheshatu kimwe ushobora kubura igikombe faza re cyangwa ukakibura returu narayirebye nabi yakibura returu muri iyo mikino 6 yo gusohoka ubutaha Ferwafa bagomba kukirebaho niba ikipe ari 9 faza re urasohoka 4 nkabira bya Yesu Kigali cyangwa se 5 ibyo ni ibintu byumvikana kubera ko ikipe ni iyo ziba ari 10 ni ugusohoka 5 faza re 5 faza re turu icyo nicyo gisobanutse akandi kantu kantungu ihita imana tutabaza ubushize mwari muzi ko gasogi ariyo kipe ifite amanota menshi kuri izi kipe z'ibigugu niyo twaye menshi cyane mu manota 18 ifite 13 none se ikipe yatsinze polisi itsinda Kiyovu inatsinda Riyo inganya na Apeli itsinda na Mukura itsinda Mukura itsindwa na Kigali yatsinze imikino 4 inganya umwe muri ikipe zikomeye niyo ikipe ya mbere ifite amanota menshi Kiyovu ifite 10 ku ikipe nyenzi zayo zikomeye ariko Gasogi itari muri izo zikomeye ifite 13 bivuze ngo Kenisi akoze impinduka nayo muri returu akagira abakinnyi bake ashyiramo bakomeye yaba ari ku gikombe imibare ye imeze neza cyane ya Fazari iramwemerera kuba yatungura abantu akajya ku gikombe yaba indavuga bati ni amagambo yabashyushya abagira gute ashobora gutungura abantu niba Pereira nkagije naravuga ati returu nzayitsinda cyangwa tunganye Rayon Sports nzayisubira AS Kigali yansinze niyo ndwana nayo gutsinda gusa yatsinzwe na AS Kigali yonyine mu ikipe esheshatu yego imibare ihagaze neza so nibyo rero kare kanyuzemo hanyuma ubwo Rayon Sports twayinjiramo ariko jo nabonye bashiki babo bari twari ariko hari umuntu wabajije kuri Rayon Sports hari umuntu wabajije ikintu gitangira ngo SAPL yashaka umutoza itaratandukana na Adini ariko hita arabisobanura ati se Adini ko ubuyobozi bwasobanuye ko bwaramwandikiye baruwa tatu ko yataye akazi kuki ikipe itashaka undi mutoza barabyemerewe kazi kandi yarabuze barabyemerewe gushaka umutoza ubwo nari mbivuze ko hari inama iri buze guhuza ubuyobozi bwa EPR bamwe mu bayobozi sinzi niba ndi bubyita abayobozi ba EPR na Rayon na polisi ariko ni abayobozi nyine bafite bahuriye n'inzego z'ubuyobozi bw'igihugu nyine z'umutekano niyo mpamvu yazo mbevonde de by'umutekano kimwe mu bintu bari buze kuganiraho ni kijyanye n'umugore w'abanyamahanga inama amenye ko ifite message ariko si ngombwa ko muvuga n'umwe mu bantu nawe nyine wo muri izo nzego ambwiye ko anyandikiye ambwira ngo abayobozi ba peri na polisi barahurira kuri mesi Kimihurura gusa SMS y'abanyamahanga bose bayifashe mu buryo butandukanye iyi nama iraza kuba bado iyi nama iraza kuba abanyamahanga kukina barabashyiramo ariko ngo hari ibyo bari buze kugana hari ibintu byinshi nyine tuganira nyandikiye mfite ubutumwa hano none se ubugize wanyu cyane so kubabwira ko shimira abayobozi rwose b'inzego z'umutekano baba duteze yombi banatwunganira ubwo se komite kireza inama iraba mu kanya saa 8
irabera hano kuri mese ya Kimihurura ehoze polisi na apeli igwa mwabwiriza abanyamahanga gwa mwabwiriza abanyamahanga arakoze cyane ubwo turaza kumenya byose mu kanya icyo ni cyo umuntu yavuga ku rwanda rwose abafana baye barahererwa hamwe Mwambira tatangirwa hano abanyamahanga ntibagende cyarimwe bose se bagenere rimwe kandi ikipe zifite ntuzimwe za leta ijana ku ijana n'amagipe ora tuvuga ko ari Kigali ya leta ariko ubona ko itandukanye n'izi zombi kugira ngo ubone ko APR ikomeye izi ni ijana ku ijana kugira ngo ubone ko APR na polisi zikomeye nizo zifite umupira mu biganza abanyamahanga mu Rwanda APR yafashe gahunda yo gukinisha bene igihugu mu mwaka wa 2012 2012 Wajene rimwe se bose nibwo baciye abanyamahanga mu mavu abanyamahanga baciwe ryari 2012 nabo nyuma yaho gato cyane de Gaulle yatowe 2014 nyuma yaho gato cyane byari byegeranye 14 muri 14 amavu bagaruye abanyamahanga apelisi igarura abanyamahanga ni ikipe bita police ni ibintu bibiri ni link imwe yajyana ntibijya bisigana Hivije bisigana kazo. Nyuma kugarura go. Nyuma kugarura go. Kuzana go. Mabadiriko inaingia kwa polisi. Go na mu ya Espanya yangu itwandi. So ikindi muri PR twabwira abakunzi bayo nuko bamwe mu bakinnyi badakina barimo ba Irshad, barimo ba wavuye mu Musanze ba Saidi nabande. Ba Fabio. Akuru dufite nuko mu Marine yamaze kubasaba bashobora kuba muri Marine. Na Breze bishatse. Ikeza ko ari byiza cyane. Ko na Breze yari wadiri. Kamari igitekezo kinyamibuka. Uko byibuka Breze yari wadiri. Uyu munsi wambwira ngo Breze afite umwanya. Abo bose abakinnyi bagera ku 10. Mabajya prime ya Rwanda. Nogufagia ukajyana hariya. Barya prime za bakoze. Hari murumuna wa Mburenga. Barya prime za baruboneka. Dore hari murumuna wa Mburenga n'umusimbura mwiza. Yanoso. Ntabwo wamurekura. Keretse wazanye ukomeye wundi. Ukina mutima defense. Aho birumvikana. Agomba kugenda uzanye undi mukino ukina hagati mu mutima defense Yunus ubwo yabagiye kuko nuwo ngo waza nubanzamo akabanzanyamo na Crema noneho Prince akamusimbura na Placide uriya nta mwanya yabafite ni moja kwa moja muri Marine niyo mpamvu hari abakinnyi nk'icumi APR ifite bakwiye kujya muri Marine ubu urugero bafite muri Mona Zidane kuri kabiri bafite Umborenga bafite Nzotanga n'abantu batatu Nzotanga agomba gusigara nk'umusimbura uri aba batatu nugo uhitamo tugaruka mu kanya isaha ya nyuma turagaruka kuri Rayon Sport na transfer
Pintra nuruganda rubakorera amabati meza cyane. Amabati meza cyane. Bakora n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi bitandukanye nka insulation, amabati atangura urumuri, amavisi yagenewe gusakara meza. Ibikoresho bigabanya cyangwa bikongera ubuhehere mu nzu. Nibikoresho bisohora umwuka mubi mu nganda bikaninjiza umwiza. Akarusho ubaye ukeneye kubaka uruganda, amahunikiro n'ibindi, bakubakira byihuse bakoresheje ibyuma byiza byabugenewe utiriwe utakaza umwanya uponda amasimo cyangwa sugerekeranya amatafari. Shobora no kugura ibyo byose uciye ku rubuga rushya rwa Safintra rwo shop.safintrarwanda.com. Iyo ni bita Safintra. Kambabwire ko kandi ushobora gukina igitego roto akakanya ugakanda akanyenyeri 240 urwego ku mirongo yose cyangwa se ugasura www.inzozirota.rw ubuzima bwawe bugahinduka. Ushobora no kwegera umu agent wa Inzozirota ukagura itike ku mafaranga 200 maze ugatsinda. Uko ugura itike nyinshi niko wiyongerera amahirwe yo gutsinda no kuryoherwa n'iminsi mikuru. Ikitonderwa buri munsi haba hari ugomba gutsinda. Komeza kandi ukine indi mikino ya Inzozirota ya buri kanya ariyo Quick 10, Quick Loto ndetse unakine impamo jackpot. Ku bindi bisobanuro wahamagara 2424 cyangwa se ugasura imbuga nkoranyambaga za Inzozirota. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp kuri 0 7 41 44 44. Inzozirota tsinda dutsinde. Kanali please jirango mukomeje gukurikirana na shampiyona y'Abongereza na shampiyona ya Espanye iragaruka kuri wa gatanu muyikurikira kuri decoder ya Kanali please. Ibiciro Kanali yabikubise hasi aho ngubu decoder ya HD muri iminsi mikuru iri kugura amafaranga 5,000 gusa maze ugakorerwa na installation ku yandi 5,000. Sibyo gusa kuko kugeza ku ya 31 Ukuboza uko guzifata buguzi ryawe rya Kanali Plus uhituhabwa ako kanya iminsi 15 rya amasheni yose ya Kanali Plus. Ku bindi bisobanuro gani duka rya Kanali Plus rikwegere cyangwa se uhamagare 2200. So mbere yo kujya kuri Rayon Sports y'abagabo ejo Kazungu leyo y'abagore yatsinze ibitego 16 irimo iraca impaka rwose cyiciro cya kabiri. Sinzi ikintu kizakorwa bigatuma byagorana kugira ngo ujye guhaguruka ujye kureba iyo match ya 16. Shampiyona y'abagore muri rusange byari sigaritse n'umunani ngo 10 ibyo bituma n'umuntu wakagiye atajyayo ha balance rwose. Ariko niba wumva ngo yatsinze inyemera bigoranye 2-1 biguha amatsiko yo kujya kureba. Yatsinze UV yabigoranye biguha amatsiko yo kujya kureba. Ariko iyo 16 nta muntu ukeneye kureba iyo shampiyona. Ni ukuvuga ngo ikipe zirarutana cyane pira maguru 16 bari ibindi bindi yo nyine ikipe isendwa bindi nduru zikavuga cyangwa bitanu mu kinyatsinze ni bari bitanu umwe wenyine ubwo barebe uyu mwataka kuri YouTube ayaye fite umwataka ukomeye cyane wawundi uvuye muri Kigali se eh ure nabonye uwo bitaza bayo usimbuka tere ikinyuma Saruto. Shaka uzatsinda bitanu hari witwa Fofo 2-4 yatsinze 7 Fofo ubwe Fofo yatsinze 7 Sifa tsinda 3 Andersen tsinda igitego chance Rosine abona abakinyi ba Murera y'abagore sigaye mbona rwose bana abafana ba jya no kuyireba ino kipe. Abafana basigaye bajya kuyireba rwose mu nzu ari benshi 16 ku busa. Batsindaga ikipe yitwa Nyagatare Celebration. Iyo ni ikipe ya Murera y'abagore. Kaya mikino ya gisirikare mbere yuko twinjira neza muri reyo. Atirari ejo bundi bayiteye 4 ku busa. 4 bila
ubwo bavuye mu myitozo hari unyandikiye niyo kipe ndiho muri imikino ya gisirikare uri kuri atirale cyane ejo bundi ku itariki jato ngo bazakina n'ikipe yiga uri kuri atirale warahindutse oya ntago ari kuri atirale ndi kubwa RG RG niyo yangiye si yose n'ukubwira irimo abavandimwe banje mahoro na siri mukino yari ukurikiranye wabine bari atwaraye dukinye nibande na William Kadu yarahaje ari ya ni first division ikiriza yarahari ni wamagara bari zose ya ni first division twatwa bari nibongiye kujya mfana yendi kuri RG bari mu itsinda rimwe first division ubu nimwe banje rwose iyo ni yes iyo bita Rwanda Military Academy twaraye dukinye kazo niyo bazakina ku itariki eshatu RG ntimuntenguhe ubu bafite atandatu kuri 12 so ngibyo bigariro umwanya no uyunguye rero kugira ngo breaking news confirmed ijana ku ijana confirmed igihumbi ku gihumbi tuzaze breaking kama mbaya mbaye Mugisha Didier n'umukinyi wa polisi imyaka ibiri bidasubirwaho wamwana avuga ko obyezene wamwana twavuga hari ubutumwa nshaka kukugenera Didier Didier uri umukinnyi ufite tara bigaragara nta muyobozi wa polisi numwe bisubiremo byumvikane neza umuguze cyangwa ugeze muri komanda abayobozi ba polisi nta numwe wari umuzi numukinnyi abatoza bizaniye babwiye abayobozi bati turamuzi ni tara yigendera mumuzana ibindi muzabitubasa nta atazagira umuntu uvuga ngo umuyobozi wa polisi ngo yempoje ngo yabajije ngo uno amateka mashami mwenye wa mateka babwiye ngo umuntu afite tara bring him umuzane polisi bidasubirwaho Mugisha Didier amaze kuyisinyira yaguza amasezerano afite muri ekipe ya Bugesera ubwo no kuvuga ngo umukinnyi mashama keneye ni bamumuhe rero niba mwemera bamuhe nabandi ashaka rero bamuhe nabandi ashaka Hitimana rero wabanye n'uyu mwana muraziranye kuturusha ibye nanye ndabizi si ngombwa ko mbivuga reka umwana yibereho yishakira umugati oya tarasitara ariko kumugira inama niyo nshaka kubanza kumugira wowe ubwawe Hitimana nge ntabwo ari ibintu byinshi nambwiye nti niba yasimburaga muri Bugesera akajya mu kipe rusha Bugesera oya yasimburaga ubundi akabanzamo ariko nubwo ngo yarakeneye aho agiye hameze akeneye nubwo agiye mu kipe d'aboro ifite intego zitandukanye neza Bugesera nta namahuriro ikipe y'igitutu kibikomeye ugiye guhembwa neza wa muhungu rwose kuri mane mutsinda uzayibonera kugi kuri 25 uzaba muri hotel ya Hilltop uri gutegura match uzagenda muri pastel nziza cyane ya police nabasabye bisi nanjye ndagushyigikiye nabasabye bisi ntabwo polisi urwego rwa arwa kwasteri ubwo rero bose abayobozi ni babahe bisi Didier ahantu giye na ahantu atandukanye n'ubuzima bugiye guhinduka ariko icyo nishaho no kuzatuma uva no muri polisi ukabajya n'ahandi hisumbuye kurushaho no kugomba kugira discipline no kugomba ntabwo ugiye kuryama gukina kurwanira umwanya ubanzamo niba polisi niba polisi na 11 kuguze ifite ba Zidane ifite ba Marite ifite ba Paz ifite ba Migi ifite ba Ntirushwa ifite ba Evode ba Marite igukeneye yo kugenda ukapushinga ukabwa nyine wakina ubanzamo ukanabarusha ugatanga umusaruro rushu wabo nga so ubwo rero ibyo utakoze muri Bugesera ntugomba kuryama hari ibyagiye bikuvugaho bya indiscipline Nacyo kinyera ngiye kumubwira. Hari ibyo byaje bivugaho bya indiscipline. Ndabivuga mu mazina simbica hino. Na etienne Didier. Oya ntubivuga. Muri police. Reka mbivuge mu mazina. Mbivuga mu mazina. Ah, kazure reka mbivuge mu mazina. Ikibazo afite ni inzoga ni iki? Reka mbivuge mu mazina. Cyangwa ngo inzoga. Reka icyo bita itabi. Ah. Ubwo icyo ni cyo. Didier. Ni cyo rozo cy'abakinnyi bose mu Rwanda. Ndabizi ko na papa wawe ajya twumva cyane. Ushize twaraganiye nawe umbwira ati papa yambwiye ngo mwavuze gutya na gutya. Mu byeyi wa Didier. Didier afite impano nta wishidikanyaho ntiyari titireri muri Bugesera kubera ibyo yikoze ubwe yarakoroganya marigiye yaravuye muri Bugesera anywa icyo bita itabi ryinshi itabi rishyire ku ruhande ujye urinywa muri vacances polisi ni ikintu itajya yihanganira icya kabiri abatoza benshi bavuga kutumva ibyo urabigira muri polisi urabizana kabiri keza barakura bivu Hitimana kubwira ikintu gikomeye uhinduriye ubuzima aya ni amahirwe ubonye utazapfa kongera kubona mu buzima bwawe yafate neza wiyafata azashobora ayo mahirwe cyangwa azaba nka kongore ni uzihitiramo kongore yazizengurutse none mu cyiciro cy'akazi ni uzihitiramo kazu
ntawushidikanya ku mpano ye. Didi ni numuhungu nkunda cyane buriye kubera imana afite rwose umupira akunda pe ariki kintu bitaso atazagenda nka kongore impamvu muze ngo itabi nagira ngo bivuge byumvikana n'abakwegere barakongore so ararinwa koko kongore so kugara ko nkubutse ararinwa ntabwo arinwa ararihinga ararinwa kamuteranya kurihinga kurihinga ni ibindi Imana kazu arimo aramwe urumutari kumuteranya ninze kurihinga ni ku buryo iryo hingwa gakera kazu ibikamba babyanika kuzuba Imana arimo aramwe ngo arimo urumva ibintu Imana ari kumbwira rugaje urigani ngo suza ati muri imikino ya gisirikare ndyamye kuyitwa special force ya afanderuki karusis urumva Imana kazu Imana avuga ngo kurinwa kandi umwana arihinga kazu Inama ni tumugirese nibihagije rwose. Iyo ni breaking news ya mbere. Tumusoze cyane. Indi ya kabiri. Ya kabiri muri police tuzayigarukaho. Reka tureke kwicira amarenga kazu. Barambwe baturamenya uramenye. Kandi y'abantu bakubwiye baturamenya uramenye ubwo ubu biretse ni sawa ntacyo bitwaye rwose. Ariko kuna mabadiri ko arabandi bakinye police iri kurambagiza. Tuzababwira turi aba mbere. Nta bigomba kurekura se. Nta bakinye igomba kurekura. Birashoboka barahari barahari migi arahari arahaguma mugira neza sinzi arahari ariko mvuye kuri arahaguma azu winyinjiza muri file rwose wingusha muri file reka twigire muri murera biganiro nawe amakuru ya murera tuyavuge umwanya urahari iyo transfer yari ikomere oya yari ikomere ariko abandi zindi ubu Imana ari kunyirukansa transfer yo zigeze ziba ari ubwatsi nk'umenye zindi ariko ubunyanye murera twinjire murera waraka tugende kuko ninge handu gubira wibadirise reka tujye mu nzoga kazungu nawe arashaka kunkoraho kuko uri mu kinyara n'ingubwe off mic barambwe bati muretse ariko kugenda no kugenda none bagatinyuke niba ari ntago birarangira bacyari muri negotiation niba safari imefika iyo rugendo rwageze hari kindi se eh iyo rugendo rwageze hari kindi Eh beganiro ariki nkubira kubise kazu inkuba DDS ya wa muhungu ya DDS ni bisanzwe kazu oya komeza twigendere twinjire mu isaro ry'Inyanza ikundiro cy'abareyo nandi maze nabayitazira mu meze mugome nta tuntu bamuhaye mugome Frank nta tuntu bamuhaye mugome aradufite na Bertrand rero namwunganira ariko umuntu arambiye kazungu uriya mwataka twabonaga wa Rayon Sports y'abagore ngo niwe watsinze birindwi zabayo uyu mugufi uyu we muri Kigali cyane rwose ngo niwe watsinze birindwi kwaza sina narabimbwiye atsinda ibitego byinshi so ubwo rero twagiye muri Rayon Sports amakuru ya transferi abavugwa bari menshi duhere kuri Eritier Nzinga mze wa lokomotifen cyaduhere mu nama irimo kuba uyu munsi akakanya eh oya hera kuri Nzinga akakanya tuvugana ubuyobozi bwa Rayon Sports buri mu nama mba kazu bicaye mu nama barimo kuganira ku kazoza kumutoza kuri future ya Rayon Sports muri phase no kuvuga inama yavuga ngo ejo yabaye uyu munsi kubera ko ejo yari konje ubiravugirwamo ibikomeye ibyinama tubijyeho nyuma itima ibyinama ntiwumva ko ari moto moto dushobora no kumenya indi ibiyivuyemo kandi igihe twasoza nayishoje wenda umva bari kunyana itimana nakomeza kurikirana na kazungu twese hari umuntu urimo turimo kuvugana ama arimo kumpa abari moto moto kuna mabadiriko tu bibaye ko hari impinduka ibaye umbuga zacu baraza kubibona sibyo itima ko biragoye kumenya habari kwenye mkutano muri iyo nama ubwo bibaye ko hari impinduka zabaye twashoje ikiganiro ubwo Mugabe Jean Paul araza gushyiraho araza kubigarukamo reka twerekeze kuri Luvumbu most valuable player Nzinga mze wa Lokomotive Eritier Nzinga Luvumbu kinyuza umupira kazungu abaze rwagira amazina atatu Eritier Nzinga Luvumbu Junior Kabananga Karongi Karongi amafoto ye bayabonye arimo hano ni hehe iki kibuga ni hehe
Simunzovera, Ivanese. No bigega se. Kuri YouTube channel murebe, uwo mukinyo tugiye kubabwira ibigiye idonido bimeze gute. Nanjye abantu mbona ari umugunguzi. Kintu cyambere abantu bamenye no ko ruvumbu tugiye kubabwira turebere kuri Wikipedia imyaka afite kwanza hitema Yanga menye iyabeshya ni ukuri Yanga yakunza abazayirwa Rayon Sport naba zayirwa barayihiriye rwose ko nabasho bakunda Rayo Yitse nzinga ruvumbu abafana bamugaragaje urukundo nzinga bigaragara ko afite 28 ngiye kubabwira kuri yose yatavuye makanda nashaka gira 32 iye ni 28 yanditse yego Nashaka gira 32. Eritse nzinga onyuze mu kipe nka Vita Club inyo Senegal waze mu Bubiligi AS FAR Rabat yo muri Morocco. Urumva afite experience yaje. Se komuna Lyon Sport itariho kuri Wikipedia. Na yo Sofia. Hari ya kinere tour gusa. Eh. Ekinye migiye gito ya niyo mpamvu. Ekinye migiye gito gishoboka. Azanwe n'umugabo bita Gibukasa. Eh, hari niwe wabigizemo uruhare? Ah, no amuzanye wowe na Jean Vitali Urega. Jean Vitali Urega. Tubwire ibyo rero. Urumva kazo? Afite ibitego bingahe itima muri kariyeri? Cyangwa iyo ntuza yende? Oya zino Wikipedia aregeze bazi. Ni yatererega ntabwo bavuga kugira. Izi Wikipedia aregeye batazapudating abano. Ariko se kuri Wikipedia ko mbona bigaragara ko afite 30. Eritse ruvumbu. Kwa ruhu ikenda kabiri afite 30 ntago bazapudatinga zino Wikipedia zaba ngabo so baramubona rero nakubwiye ngo nashaka gira 32 bite ibya ruvumbu twerekeze kuri nzinga amakuru hari rero kuri ruvumbu ruvumbu yakinaga muri Angola avayaza muri DSMP ngeze muri DSMP asinya amasezerano y'imyaka 3 y'ameza 3 murabyibuka message twasomye tuvugana na team manager w'ikipe Papa Warukaku Roger Lukaku. Hanyuma asinya amasezerano ye. Uyu musore asinya amasezerano. Yumvikanye nabo ko ni haramuka habonetse ikipe izatanga. Ibirenze ibyo DSMP yamwemereye. Azagenda. Barabimwemerera babishyira mu masezerano. DSMP igihe kigeze cyo kumuha amafaranga. Bari bambumvikanye nawe umuntu bita ruvumbu DSMP igira ikibazo cya crise ifite ubukene bukomeye cyane ariko se nayo ko ngo ifite ubukene bimaze kuba karande ikibazo ni iki biragira ari kike kubita hasi harya niyo yari ya general Tango Foro kazo ko batango foro yirekura niyo yari ya Tango Foro cyane yari ifite amafaranga menshi akiyobora sinabwo baragiye kugura muhagiri general Hamisi Kumba baragiye kugura muhagiri 120 Urumva kaza. Tango Foro yari afite amafaranga menshi. Yari afitanye se na Vita. Ni wari perezida wayo. Ni nawe waguraga abakinnyi nyine sinzi uburyo. Ariko iyi kipe nyine iyoborwa n'ukomeye muri Afurika birazwi ntabwo ntibura batera nkunga ntibura amafaranga. General Hamisi Kumba. Kuva Tango Foro yavamo kazu. Yagenda. Iyi kipe yakomwe mu nkokora. Ruvumba arababwira ngo. Mwampaye iyo mu ngomba. Si DSMP so uvuze. Tango Foro yari muri ICF. Yari muri ICF. Ntabwo ari Tango, ntabwo ari DSMP. ICF Vita Club. Ariyo uri wazifataga kandi ari ikipe zikomeye zombi. Ndakareka. Ibya DSMP sinzi uko bihagaze. Nari nyizo ngo ubwo numva ko ICF Vita ngiye kugira ubukene. Noneho DSMP igize ikibazo cya crise ruvumba arababwira ngo ngiye gushaka offer ya yindi. Egera mikoro, uri kuri ya mikoro. Mbona ndandika ya nkuru ya wa muhungu wawe. Oya wiretse ubanze uvuga ibya ruvumbu. Umva kazu. Ubanze utubwire ibya ruvumbu. Tuba dutanguranwa ducambu. None cyabaye bamaze kumvikana ko agiye kwishakira ikipe ruvumbu bwe. Ibi ngiye kuvuga mbihagaze n'amaguru yanjye abiri. Ruvumbu bwe afata telefone yiwe. Yandikira Perezida wa Lyon Sport. Ntabwo ajya mwita ngo Perezida aramwita ngo ni papa. Aramubwira ngo papa. Mumeze neza mu Rwanda muri amahoro
undati turi amahoro umeze neza ukina se ati meze neza alakini cyo bita ubukene ubuteye ubwoba ubuteye ubwoba byashoboka ko mu mama hirwe yo kongera kugaruka muri Lyon Sport niryo jambo rya kabiri yabwiye president wa Rayon byashoboka ko mwakongera ku mama hirwe kugaruka muri Lyon Sport undata se nta masezerano ufite ati nge nasinye muri DSMP ariko twumvikana iyo twumvikanye ntibabimpaye twemeranye ko mu gihe batabimpaye mfite uburenganzira bwo gushaka indi offer president toke nzagusubiza ruvumbu yandikiye yavuganye na president wa Rayon bigeze kuri journée Rayon Sport bakire kuri journée ya 10 muri fazare habura journée 5 baraganira bagenda bagana ariko president Rayon Sport akamubwira ati wowe tuza nzakubwira nibishoboka nzabana mbaze abatoza nzabana nkurikirane ko wakinaga urumva president Rayon Sport afata umupira unaga mu biganza byaba SG umupira awunaga mu biganza byaba Kayisire umupira awunaga mu biganza by'abantu benshi bariyo baroje donc bazu umupira arababwira ngo mukore research nibyo mukurikirane niba yakinaga niba kubwa mahirwe nanjye naje guhura n'umwe muri abo ngabarabimbwira bimbwiye niko kwikoza kwa papa waruka kumvugana nawe papa waruka kampamiriza ko umuntu akina kandi nta kibazo afite saho honyine naragiye nanye mbaza n'umuntu bita Gibokas uyu nguye juwe njo amakuru ya nyumbani wabo ntago yaberwa bukaza ahandi wa muzanye ahubwo natungwa no convince kuza natungwa no kuba yari Kigali inde Gibokas abantu bakoreye Kigali abantu bakoreye Kigali bukaza yimuriye umuryango w'Irubavu aya koze neza cyane bukaza nabakira bimwe mu muryango burya buka ngo yigeze gukora igisenyi ajye gukora igoma atuye rubavungira ngo mbe kera kuko burya ngo ni umuntu wize senzo mushinga yakoreraga atarajya mu by'ubutoza burya yaje mu Rwanda ngo yarahaze kubura rero igihugu cyo mu Rwanda ni igihugu cyiza ni yakunze u Rwanda cyane ntabwo nizi ko umuryango yawutuje hano yarawuzanye akunda u Rwanda ku rwego rukomeye cyane ngo nuvuga ngo yagusinze urubavu atuza hari umuryango batuye hariya heri intambwe mbaza umuntu bita Bukasa mubaza ku muntu bita Ruvumbu reka ndebe ibintu nibuka twandikiranyira ndumva nkibifite ndebe amagambo kugira ngo umve igihe diri y'umuntu bita Ruvumbu yatangira ni kera cyane kiri buri mikino myinshi cyane hari ku itariki y'umunani z'ukwezi kwa 12 nibwo namwandikira nti hello coach na waransubiza umeze gute namwani sawa ndamaza ni uri muri DSMP kuko nari mfite amakuru ko Bukasa nawe DSMP mushaka n'umutoza wungirije ariko n'umutoza wa mukuru muri DSMP nari mbifite no ndangije ndamubaza arambwira ngo narayanze bonko urabona yarambwiye ati no I refused that offer my bro ansubiza donc offer yabo narayanze ndangije ndamubaza nti ndifuza kumenya umukinnyi bita Ruvumbu Heritier ari hehe ubu tuvugana akora iki aranyandikira aransubiza arambwira ngo in DSMP urumva nari mwaje ni ameze gute nibuza ware arambwira ngo 60% niyo nziye kuko sindi hafi yiwe ndamwani wambarije ukamenyera niba ameze neza 100% ari bari fiti 100% arambwira ngo sinshobora kukubwira ngo ameze neza kandi ntari hafi yiwe urumva no kuvuga ngo iyo 60% navugaga no kuvuga ngo ndabizi ko ari muri DSMP ibyo byo mbihagazeho ariko sinzi niba akina adakina fiziko mameze gute urwego muri rusange aranambwira ati impamvu nkubwiye 60% arambwira ngo maybe because they are not motivated donc impamvu ntari siri kwameze neza nuko atari motive urumva ambwira ko even me I said no to DSMP for financial an agreement no bwango nawe impamvu yabahakaniye yanze kujyamo
nukubere wazo njine bjubo kungu bafite yanze kuiroha mumuriru yanze kuiroha mumuriru nanyije kubera ko Kazungu nanga gaguye ngu sakori yonspori mushaka urumva ndamubaza nti mbwizukure afite capacity yo gukina muri Yanga cyangwa Simba uzukuno yashubije kuki somoje Simba na Yanga donc urumva Simba na Yanga ni ikipimo kiremere cyo muri aka karere nicyo gikomeye uryo washaka kumenya niba ariyo imuza nyabizanye mu kimwe wa muri ku rwego rwo gukina muri ayo ngara nicyo kintu aranyandikira arambwira ngo to be honest I can't answer this question kubera ko sindi hafi but he is a dangerous boy when he is motivated ngo numuntu mubi cyane uteye ubwoba ariko yari motive nubanga yahembwa ntabwo ibyo yemerewe niyo motivation yabavuga igi kirure cyumve Kazungu is a dangerous boy urumva aranambwira cyane numuntu cyane I will not bring in Chani sinzamujyana muri Chani urumva Kazu hajyara cyare mu kipe y'igihugu niyo giye muri Chani sinabwo ngikisha sa no narangije turagana ibintu byinshi cyane kuri Ruvumbu uzi ikintu yambwiye Kazu yarambwiye ngo Ruvumbu urumva nakikomeje ku insist amubwira ni coach please help me if he is well now then ndashaka kumenya information uzuko nashubije yarambwiye ati wori murambaza ibintu urashaka kongwa makuru nk'umuntu uri hafi ya Ruvumbu kandi sindi hafi yiwe ariko arambwira ati listen bro Ruvumbu is a good player but he is not happy in December because they don't have much money if he is well motivated he will be succeeded no kuvuga ngo Kazungu ibi naganiraga nawe nshaka kumenya ko nakandaje makuru ko arimo gushaka ereyo nti yabigiye gushya Kazu yarambwiye ngo uyu muhungu ameze neza nundi nurundi rwego Ruvumba vugana ari mu bihe byiza Ruvumba vugana n'ubuyobozi bwa Rayo yaba SG yaba president wa Rayo ndetse nabandi bari babize ni no mpamvu wabonye inkuru yamenyekanye izwi na hafi na y'abantu benshi Ruvumba yumvikana na Rayo arababwira ngo president urumva president wa Rayo yageze ahantu bakora research barabireba basanga umuntu yakinaga donc yarara ariko na ntibahembwa bafite crise ne badakina ubu ni cyaje akina impamvu president wa Rayo yabigize y'imungenge yaje birashoboka ko ahara ari uko umukinyi ari wowe wamwaprochinze arabwira ati uyu muntu wenda ntiyaba yabararangiye birashoboka ko ari impamvu batse noneho ko azatekereza kuri iyo foto yiwe icyaje kuba impamvu yo kumushidikanyaho azahani yaheruka gukina uvuma urundi rwego yarabyibishye ariko wabonye cyakoze yaje yarabyibushye Ruvumbu yakinaga maca ari umuntu umwe wenyine mu kibuga yakinaga ari umuntu umwe ari umukino wa ku mpira si cyambere imbaraga afite zo Ruvumbu yitima noneho icyaje kuba president wa equipe Lyon Sport avuganye na Ruvumbu baravugana Ruvumbu aramubwira ngo nubwo ntishimye ariko si nyene kuza muri conditions zigoye nge nyene ko Lyon Sport impi 2020 by'amadorari simva mu bibazo njya mu bindi ikagime 2300 by'amadorari ari you ready murafite ubushobozi ubwo urumva president wa Lyon yagiye muri negotiations z'amafaranga Ruvumbu yashyandike bakujyamira cyangwa umwaka umwaka umwe kugira ngo ubone ko Ruvumbu aremere hagari ari babakinyi nyine basuzugura ibiri nayemera ibiri nayemera kare ibintu by'ibintu ntabikoze none se kuzasoza mu kwambere president wa Rayo cyose ikibazo president Rayo yaramubwiye aho cyatse ari umwaka umwe n'igice amakuru namenye president Rayo yaramubwiye ngo aya mafaranga ntibishoboke igumira aho ngaho ndese aramubwira ngo mbwira igishoboka mbwira ikintu gishoboka niki aya mwe muri tayari gutanga ni iki kuko nge hari byo ngomba DCMP hari byo ngomba DCMP kugira ngo mveyo kandi nge ndashaka kuza gukina muri Lyon Sport zikintu cyabaye president Lyon Sport amubwira imibare sinyize iyo mibare nabangiye kubeshya rubanda icyo namenye nzi ni Saleri Ruvumbu azabagaza $1,500 cy'idolari Ruvumbu arasinyira Lyon Sport umwaka umwe cyangwa se amezi ya phase retour gusa ibindi bazabiganira nawe nyuma yarabwiye ngo bya byiza nanye nibyo sinyisha igihe kirekire phase retour nsaba niba mutangiye kwikanga wowe urampa amafaranga nishura DCMP nange mpa yange yo kwikipa ariko none ah se ndiyizeye nge nzaba nge ndiyizeye nge ndiyizeye icyo nzakora igiciro cyanjye kiziyo nge abwira president aramwanga ngo none sugira ngo ashe icyo nange ni aje afashe Lyon Sport gutwara igikombe kujya ku meza ugiye mu cijana
Ntacho bitwaye kuko EPR ari batangiye gukinisha abanyamahanga polisi kabaye bagiyemo fini fini aho niho nanye azaza umunyamahanga ukora itandukanye uruvumba zaramukabaye mwiza faze returu aperira mutwarana na polisi ese ngo beje kazu yamuhe ibyo ashaka byose ese ngo beje kazu ubwo rizo ashaka bandi ubwo rizo ashaka apfa kuba yitwa igikombe oya apfa kuba yagikombe iba aperisi n'ubwa mbere yaguza abakinyi beza bariyo barabama yarabaguze bakota ibajano abakinyi beza bose bariye mu kazu bakota n'icyo yimariye rwose EPR ikira kuba yakubonye kuri mwiza ushaka kuburi hehe hano mu Rwanda urumva icyaje kora mbwira ati tumatike icyo APR tazatekereza no icyo tazatekereza inkuru ya ruvumba icyo tazatekereza no bitwonana urabona inkuru y'umuntu bita ruvumba ukuntu nyifite yose ni ko mfite yewe safe ni ko mfite yande ni yundi mukinyuremere ruvumba yoherejwe itiki cy'umweru gishize kuwa gatanu uyu munsi ndi turi kuwa gatatu icyumweru gishize kuwa gatanu nibwo yoherejwe itiki iyo guhaguruka uyu munsi Ruvumbu kubuga mahirwe mvuganye n'abayobozi bareye urumva ikibazo nari ifite mu gitondo n'iyo mpamvu abantu babonye kuri social media zanye neza radio TV 10 nanditse ngo ntagihindu suzi impamvu kubera ko rompara yabikoze kandi tigende je twayigaragaje tigende je twayigaragaje inshuro zirenze niyo mpamvu tari jana kujana mvuganye n'abayobozi bamwe mu bayobozi bareye bari mu nama ubwabo barampamirije cyo gore inkuru ya Ruvumbu reka nshimira umuntu wo muri Amerika iyi nkuru ya ruvumba kugira ngo umenye ifite yose ndabikesha umwe mu bafana ba Rayon Sport baba muri Amerika bari batunze ruvumba Kigali ni inshuti umuntu wo muri Amerika ukuntu afite amakuru niwe muntu wamaga amakuru yose uko byagendaga na screenshot z'ibiganiro yagiranaga nawe mu bayobozi ba Rayon zanyuraga kuri uwo muntu akazima ati dore aho bigeze ati dore yambuje no kuvuga amazina ye kuko nawe aragerana na ruvumbi na Kigali uyu munsi nka wakarawe kibuga cy'indege asi wakarawe yaramutuje kandi bamugaburiraga ni wo muhagaburi kimwe cyose ni umureyo nyawe mu marasaba muri Amerika abone abafana b'Ikigali baba kenewe urumva no muri Kiyovu aba hari niwe muntu wamaga ngahitamo na screenshot uko bimeze ariko nkirinda kubitangaza kuko byari bitarangiye bimeze nk'ibyarompara bamwohereza itike kuwa gatanu ndabimenya kuwa gatandatu arababwira ati mini itakugira bize ko yari yagiye muri Angola bucyagiye navuga ngo yagiye muri Angola buriya n'uriya muntu wabimpaga byose gatanu kuri gatanu ariko suko avuze yari yagiye muri Angola wavuze ngo ngiye gushaka Rizileta yari yagiye muri Angola kuzana Rizileta kuko bari batarayimuha aho yavuye none se rekuramo ajya muri RSMP nayo bamuhaye nayo bari bamuhaye kandi Kongo niba bibaze ibyo muri Kongo se ntubize ko wakina n'ahantu atandukanye na sign wakati wote uko Rayon Sport yamubwiye ngo ugende uzane Rizileta aragenda arayiza niyo bigaragaza ko uri ruvumbu icyaje kuba kazungu ruvumbu yumvikana rero bamwohereje itike arababwira ati nge nzaza barabwira bati ni wibeshya bikaba nk'ibyarompara tuzahita turangizanya nawe muri message arababwiye ngo ndi serie sindi umwana nge ndi serie ndashaka kwerekana ko shobuye kwikezeye rero nina takupitia Rwanda niende Tanzania arashaka Tanzania kazungu yarabyanditse muri message ibyo fisto mayere karala akora arabibona arabishaka cyane ariko yabuze inzira ihita imujyana direct Yannick Bangara baravugana Litombo abo bose na Rumba Shabani barakinanye Litombo muri AS Vita mayere atarazamo urumva rero bamubwira ariko no mafoto baramubwira donc baramukonekta muri Tanzania ariko Tanzania bakavuga batu umuntu ariko uwo muntu ari he tuko tuta nibiyo ni ruvumbu me ari he turashingira kuki ngo kina muri Angola ruvumbu muri message yaramwandikira amwe ngo president mina takupitia hapo ndashimira umuntu muri America mane guhu mugisha rwose ku kibuga cy'indege neza kuba mpari yego kwabwena n'amasaha mu Rwanda ni transit ndaza kumugera rwose nze kumushimira cyane yahitaga ama screenshot agahita binyereka Ruvumbu aranyura hagenda yarandi zaravuga ati mimi nataka kuenda Tanzania president lakini nataka nipitie hapo Rwanda na sinye fase rero kai naende kimwe shaka gukinira oya nta yindi shaka ni murera uzi kinya cyabaye ni rayoni Ruvumbu ni mugoroba baramuhamagara baramubura president Muhammad yagaye wa Rayon Sport aramubura SG wa Rayon amagara aramubura ndabyuka ko navuganye na president wa na SG wa Rayon Sport ni joro Patrick navuganye nawe saa 3 z'ijoro arambwira ngo inkuru nima mu ruvumba araza ariko ntabwo turi sirijana kwijana kubera ko ruvumbu ashobora kuba nkarompara telefone ntayifata harimo ntitumubona online kandi umunsi we tike nyayo nejo tike twarayimwerereje na SNL ukira kuri telefone dore nguyu kazu umuntu wo muri Amerika
singombwa kuvuga amazina yose bakubwira ati itike n'uyu munsi nataza kuwa gatatu nataza ubwo turaba duhombye atariko wowe inkuru n'uyitangaza uratangaza uvuga ko bishobora gukunda cyangwa nibikunda ibyo si byawe 50 kuri 50 dore nguyu kazu dore n'uyu mugabo yitwa simvuga amazina yiwe warukoze gakaje dore nguyu mubike wowe bafite simvuga amazina yera mu soya sinavuga dore nguyu kazu n'uwo mugabo uwo niwe warutunze ruvumba aragira ikigari n'uyu munsi baragerana ikigari uyu munsi uwo ngo ari muri Amerika noneho niwe wambwiye uyu no mudamu wese yewe no mudamu wese bitandiye umubiroze Niwe nahisemo hamagara saa yine z'ijoro turavugana kuri telefone arambwiye ati reka mvugane na Ruvumba avugana na Ruvumba arambwiye ati njye ndahaguruka Ruvumba yari afite ikibazo kimwe sindi bukivuge kuri mikoro ni ikibazo kidafite aho gihuriye n'umupira reka twamamaza ariko tugaruka ukomeze ukomereza aho ucumbiki abantu benshi batunze smartphone usanga bafitemo app za social media gusa abandi ntibarimurira koje bank meze neza cyane warubwo ati mpungengero ngombwa yabanje kugira kurikirana mukanya y'umukinyi ushobora kuva muri Kiyovu ushaka gusesa amasezerano akerekeza ahandi n'umukinyi ukomeye n'umukinyi ukomeye hari ibyo batamuhaye tatu bikomeze ni amasana abagere turayivugaho cyangwa tuzayivugesha ubwo se se rumugo hari umukinyi ushaka gusesa amasezerano agahita yinjira mu yindi kipe ikomeye hano i Kigali yihuse cyane icyo yishyuza ariko kuko amaze no kumvikana n'umugo ni wishyuza amaze no kumvikana sexamuse niyo utishyuza muri Kiyovu reka tuzabivuga hejuru hanyuma icyaje kuba nuko Ruvumbu nimugoroba uwo muntu umubaje sane tuvuganye niwe wahamagaye Ruvumbu Ruvumbu abanza kumubwira impungenge hanyuma nawe aramubwira ati uhumura ntugira ikibazo Lyon Sport ni ikipe imeze neza nta kibazo irahemba burabura n'utundi dutandukanye amumara impungenge arafite mu mutima muri we za bimwe na bimwe tubitari ngombwa ko tuvuga kuri mikoro byaje kurangira Ruvumba amubwiye ngo ndahaguruka mu gitondo saa tatu n'itike ndayifite nta nuko nta mwanya ngo tuyishyireho tike ndayifite saa tatu n'iminota mirongo itanu za mu gitondo kuva Kinshasa uza mu Rwanda n'amasaha atatu no kuri social media ibyo nagiye nshyiraho nari navuze ko Ruvumba ari bugere Kigali saa saba ariko si byo sinjye wabivuze sinongeye kubivuga se ko atari byo hari ubimvugiye se etima ubu urajya kumva umve ngo abantu ngo amasango yari yatubwiye none se uko ninjye ubivuze ariko ninjye kubabwira amasaha Ruvumba yafashe indege iri buge donc yavuye Kinshasa aranyura he ibanza kunyura mu yindi ikindi gihugu ibanza kunyura mu wundi mu nzani tike hano ibanza kunyura mu wundi mu banyuze adisi se kunyura Rubumbashi banyuze Rubumbashi ahita Gakwaya Olivier akoze cyane Gakwaya Olivier wahoze ari CJ wa Rio uwo muriyo ndavuza amaze neza ngombwa kumuvuga yamuvuze yamumenye urakoze cyane usanze ari wenyine amuzi aramuzi cyane ni wari utunze Ruvumba ni nawe uzakomeza kumutunga afata Rubumbashi banyura amasaha make banyura kuva Adisi na Nairobi ubanza he Adisi na Nairobi biterwa na itinerari
ubundi buka indege yavaga hano wabanza kugwa ku Nairobi ukabona kujya Addis Ababa arahaguruka Nairobi saa 7 n'imino saa 11 n'iminota 30 aze Kigali irabanza Addis nuko ngo irava Rubumbashi direct Addis Ababa Addis Ababa Nairobi Kigali aragera Kigali saa 12 z'umugoroba si saa 7 natangaje ninge wazitangaje ni nanjye yongeye kubabwira amasari bugerere Kigali aya na makuru yuwo umuntu wiriye kugira ngo making show akware ibyo muri iki gitondo aragera Kanombe ryari saa 12 mu kadomo arabari Kanombe ubwo abakunzi bariyo babishobora babe bahari kugira ngo making show akware ibyo ari ukuri umunyamabanga wa equipe Lyon Sport muri iki gitondo namuhamagaye ntiyanyita bakubera ko bari mu nama turandikirana nawe mubaza ibyo umuntu bita Ruvumbo arambwira ngo Ruvumbo aragera saa 12 I Kigali nibwo ari bugere ku kibuga cy'indege. Ugakwiriye kuba mushagira. Ngo urumva kugira ngo meke yushwa ku nkura rukuri. Mbajije umuntu muri America nyiri Ruvumbu manager barazana. Barazana ubwo yanyandikira amubwira ngo turagerana I Kigali. Ubwo nuko ngo Lyon Sport na warambwira ni saa 10. Nuko ngo barahurira Addis. Barahurira. Nicyo bisobanuye. Nicyo gishoboka yego. Bazane ni ndege imwe. Bazi Kigali baze mu ndege imwe. Urumva uvuye muri America barahurira Addis Ababa. So bivuze ngo rero kubakunzi ba equipe Lyon Sport barasabwa iki? Icyo basabwa cyane. Urukundo. Nujye mujye kumwakira saa 12. Nimwe doka zibari nyinshi. Zibari nyinshi. Kuva ku kibuga mu muri. Mu mwereka ko mwamwishimiye. Na ubwo biramukangara avuga ati eh burya barankunda kuri urwego. Nende mukiri yavuze wakira akikanga. Ni Paul wari utarababaniye. Ni Paul wari utarababaniye kazu. Niwe wabaciye intege. Rwose. Urumva? Abara yo 18 muyandi muri Kanombe cyangwa inkuru y'umuntu bita mu modoka ziparitse kundikiye twiteretseho mu modoka nyinshi zishyuye hariya mu kibuga babe bari benshi babe bahari bamushakira imodoka nziza agendamo nziza agendamo inama nta irave witiye inshya gacinya ubumbu wikwemera kwa gusinyira igihe gitoya uragwa mu mutego w'igihe gito bavuga n'umwaka n'igice abara yo bazarira umukene wese azagura amasezerano ye. Ahubwo cyo avuga ni nkundura ya bariya. Ari habere nkundura. Imodoka nziza ikwiye ko. Kazu. Ndabamaba. Ahe Kigali ya Papu Emani yakre. Oya ntibatinyuka. Nago batinyuka. Nago afite umugongo. Batinyuka kugera hari. Abagande niwe bona umugongo. Batinyuka kugera ku kibuga cy'indege tima. Ngo tari na mugongo. Aha. Ifezi dahari bavuga ati nta mugongo ufite. Iwe AS Kigali nishaka ibe kiyovu nishaka ibe. Nta yakoraho hari. Nta wakwitambika ku kibuga cy'indege habera inkunduro itabaho. Ariko nta cyane imodoka ziza kumwakira kwanza. Nibyo nanjye nakubwiye kazuka. Claude muhawe n'Imana uri tayari? Akagenda pepera abantu hejuru. Umuvugizi Jean Paul. Wabonye Karinyose mu kibuga. Neza. Hari imodoka mwategura. Wabonye Said RC yakira Karinyose. Akarinyose bamutwe. Imodoka ifunguka hejuru igenda. Agenda suza. Abantu. Agira gutya. Na Ruvumbu nawe rero hakeneye imodoka. Ituma abafana bose bagenda bamubona aho nyuze ku giporoso bamubona icyo ngiye kubaza ni kimwe ukamunyuza umuhanda wo hasi wa Gikondo ba bantu batemera ubuyobozi bwa Rayon hari icyo mushinja ubuyobozi bwa Rayon kwa kubyo ni kugura bakinira kareka ituma oya ariko nzinga ni ntangiriro bakeneye indi Rayon Sport irazana abakinnyi batatu haje uwa mbere uwa kabiri nawe tuzababwira igihe n'isaha n'itariki tuzi naho negotiations zigeze reka da simubeshye ubwo hari ingengo hagume rero oya byari ingengo byo simbi sinshaka no kubijyamo birava mu nama yabo none se byari ingengo ugira icyo avuga hari icyo wahindura position mpagazeho ubuyobozi bwa Rayon bufata icyemezo bushaka ni biri mu biganza byabo icyo ari icyo rero nuko mwongerera imbaraga n'imvune bazaba bakira Ruvumbu aje gukemura iki kazu aje gukemura shira umuteto yawe nana aramukubita icyo ni kimwe Ona nasa azongera kugera ikibuga. Oya zakina zakina. Icya kabiri. Ruvumbu zakina 10. Ruvumbu aje guca gasusu. Ruvumbu zakina 10. Kaba Paul Were. Ntabwo ni ngombwa 10. Oya zakina 10. Oya kazu wapi? Ruvumbu ni playmaker. Ni playmaker Ruvumbu. Aje mu kibuga bagatoba. Kandi aje Yusuf. Eh? Yusuf araba ku ruhande gicumi. Ah, nibyo nkubwira. Ruvumbu aje guca gasusu. Yusuf urabera gicumi. Yusuf niyo yaza bose nabana kuri Ruvumbu. Eh nubundi. Ruvumbu akina kubwira. Agutoza kubwira we ikora ibi. Niyo mpamvu ibi byabonana ngo ari vunikishije. Bakirangira Ruvumbu atanze assist zitari hasi yenye itima cyangwa shano. Ngo ngo na cumbagiye ngo aravunitse. Oya. Ikibazo ahubwo kizaba gatya mbirizi na ntunza na usaruwe. Umwe agomba kwicara. Kubera umubare w'abanyamahanga batanu. Ariko Yusuf ku 10 ni tayari. Aba rero bibaza ngo Ruvumbu yakinaga igisubizo ni yego. Yakinaga muri DSMP. Si byanjye.
mwe mukore risachi murasanga rukuri yakinaga ibintu byo gukina umutuku waona na wowe urabyemera simbyemera ikipe gukina ifite umutuku simbyemera nibyo ngumbwira ngo aje guca naho nuko wahenge karuvumbu Yusef agakina 10 nyuma y'umataka ishira umuteto ya y'umuntu bita Onanaite nibishoboka byo kwa heri irangirira niba ari tayari ubwo baje batakisha amacumu sindi kumwe namwe kwanza dore atake yari kuki batakina nabombi se nyiraburira abantu batatu cyarimo Ruvumba kina nka Haruna kuri karindwi Ruvumba ku 10 kazo Ona nabonye abonye Ruvumba none 11 mbere n'umwataka mushi 11 washire nde 11 ndabafa guterekamo inshuti ya Itimana oya ni Ona nuzakina ntabwo azongera kwirwa Ruvumba Ona nabari hariya Ruvumba baje kazo hari nimero 9 rayo ibitego azaba seri kazo seti ifite nyirayo hajira gu muhungu wanje shushine baonga wa ariko nawe muri iminsi arimo arasubira inyuma uko yatangiye ntabwo haje ukuntu watanga za assist zigaruka muri penalty za ngongera mbibaza bareyo ariko je numvaga haje sport irakomeye cyangwa ntizabikomeye haje na Yusef haje na Yusef ndeyo ufite amatsiko y'umwataka uzaza ubu ni bucece ni katono katono marembe marembe buhoro buhoro nababwiye ko rizabikomeye muri phase retour kurusha ni ahari nyingo hari sava hari nyingo zahari niyo bazana ndi Moreri zabiremere mu kibuka. Icyangwa mu kipe gukomeye. Icyo kimenye. Umwanya ku mwanya. Ibyo navuze ndacyabihagazeho. Lyon Sport izabiremereye. Ona ni ibintu byo kongera kuza ni ibintu byo kwinwangaraza. Ona na nabaguhamagara ni baguhamagare nta garanti bifite. Uyu munsi hari ingingo. Uraryama. Uyu munsi hari. Hari ingingo ni bamwirukana. Birashingira ku ijambo namubwiye mbere. Yaragiye afata Ona na amugira igitangaza. Buri match arakina ntacya mu marira aratsindwa wonana acumbagira araho anenderwa kurema ikipe itanga insinzi wakomeza kuyubakira kuri wonana umubishye yego naravuze ni arenge ngo azirukanwa na wonana nibuza mwirukanisha kazi uyu munsi wonana ntacya amaze muri reyo afata ko ari umukino niwe akabaye ngenderwa akimaze ntabwo wavuga ngo akimaze se umutoza aravuga ngo umukino ntacya amaze umutoza ruko tuzaba ku mukino ntacya amaze wagira umukino ukurwanira nka Messi ko twabonye ko bari basi ubusari sare ni umutoza ukimaze amubaniye Arsenal ni ukimaze Arsenal nawe abaye fora wore ni ukimaze nyine haji ni ukimaze none se tubashimira kazo ndufite ikimaze muri reyo niba uri dirija reka bari ko mvuga udirije ikipe niwe wari oya mureke niba ari wowe udirije ikipe abandi bose bagenda kuri team yawe cyane nibyo kuko ni buri hasi se oya ni ngo ngumukinyi ntacyamaze uri Brazil ufanaga ukimaze ni Brazil ufanaga ntuvuga ko Neymar ukimaze ni Samuel ni wayi baraga kuri Neymar se Brazil ni ufite ikimaze muri reyo muri Lyon Sport ni ufite ikimaze barahari bagiye batsinda barahari bagiye nyina mbwira ufite ikimaze uravuze ngo ntacyamaze ni ufite ikimaze Scaroni si umutozi ukomeye ariko ne Messi yamufashije yayikize ku bitugu si umutozi ukomeye Scaroni nani kipe yibura yakene Scaroni nta nibigwa afite ariko yagize umukinnyi uvuga ngo ni ugufa no gukira afite birindwi mwese mungendereho mwese se na penalty afite we uyu munsi wonana ni n'umugeneraho mikinire niyo akaba ari we ntanga rugero ku bakinnyi ku bya ngingo yakavuga bikeya onana ntatanga ibyo ari nyimba akaba avuga ibintu bike ariko kuvuga ngo ntacyo amazi simbyemera afite birindwi onani yarimo nibwo rengera izamu nibwo yataka bamukorera amakosa bagira bate guhera uyu munsi uburyo bwose bwiza muri phase retour ye ku bwanje navuga nti Yusef uruhande rumwe urundi iraguha hari gato bara bahari Yusef niba ntuzagiye ku 10 uyu ruvumbu niba ruvumba kini 10 navuga nti uruhande rumwe Yusef urundi haji iraguha giye ku bwanje onana simbura niba mubare wuzi wa 5 igira mu mafana hejuru nuba seri ugakora imyitozo kwa batayari uzabanzamo ariko haja ariko niba ari ibyo kwifotoza bakina muri batatu batakatsinze binga ho haji inde ho haji twabonye atanga ama assist yangaha atanze abiri nacyo none se kinyuma yatsinze bingahe ntabuze match 8 amaze gukina haje nimugira umuntu wahatanye n'abakora uwo haje aracyari umwana nawe nabo nibaza abakinyi ba Yusef nibaza abo ngabo ntabwo haje kuye kwanza nibuganira none nagenda ntabwo uvugana nawe shira umuteto yawe yashira ni imikini onana nituziranye uko byagenda kose niba ruvumbaje urivunikisha nze wa locomotive Iko nemera mzee wa kuzengea zengea kubera ko ruvumba ari nigiye muri mita ari ngingo age naganira nawe bagiye mu rwambari yagaruka nta gice hindu ugasanga ari cyumva yumva mureri razanye ibijigo ndakubwiye ngo asigaye babiri tuza arazanye izina rikomeye ndabikubwiye rwatubye yavuye mu mvune Rafael avuye mu mvune bagarutse Kazungu clever icyo mvuga ni iki icyo mvuga ni iki agiye kuba icyo bita kandanda ahubwo umva icyo mvuga ndabikubwiza umva osaruwe na mbirizi ni bisanzwe mediana abo babiri hano ruvuma imbere yawe hakino abandi banyamahanga babiri
Arahari, ari mu ndege. Ah, n'urugero. Itariki tu. N'urugero rukwereka ngo biganiro. Aragiye kigaragara. Dore kikwereka ikizashira hanze 2025. Ikizashira hanze onana. Wacyumvise? Mhm. Ikizashira hanze onana ni imibare y'abanyamahanga. Osarwa 682. Sibyo? Eh. 10 ruvumvumbu. Ubwo harabura babiri mu banyamahanga. Ufite nyirayo. Hari nyinyirayo. Uyo muyibike muri envelope ifite nyirayo. Ni Yosefu. Y'umunyamahanga. Noneho ikikwereka ko onana zavamo. Hasigaye undi munyamahanga umwe wa gatanu. Numwata. Ni numero 9. None se onana. Icyo mvuga. Imibare y'abanyamahanga batari nakuramo onana. Wowe biganira. Eh, iramukuramo. Osaruwe. Ufete. Namvuga kugira ngo ubyumve cyane n'abantu batwumva. Twe na kazungu. Twemera ko onana ari afite ubushobozi turabona. Niyo mpamvu hageze abantu umwanya. Turabyemera rwose. Niyo mpamvu iraguha afite umwanya. Ariko bijyanye na match Lyon Sport ibumukeneyemo itima. Hakina ikaragara dore cyo mvuga macye cyuvuna cyakora ibyo ya pere na cyamaze ariko sivuga ngo apere itsinze igitego cyuva itsinze igitego nta kipe ikomeye adatsinda police yarayitsinze apere na mateka si cyo cyamaze cyuma fazarese iyo mwakushize iyo mwakushize ninde wundi so yitsinze inde icyo gitego yaragitsinze cyuva yarayitsinze ni shabarara se izishura kwa tatsinze kipe zikomeye onanizo kipe arazitsinda ngiye cyo mvuga ni iki ngiki aho mpagaze onana birashoboka ko wenda nanjye ibyo yagakwiye guha Lyon Sport sibyo yihabitewe n'ubuhanga tumubonaho nicyo natwe naho duhagaze nako kandi ariko gye cyo mvuga icyo mvuga natwe naho duhagaze nabona abandi bakiri nabona abandi bakiri bashobora kuba mu rushobozi ba ruvumbo bakuru ashobora wenda kuza kuzakanguka ibaraka ruko kuregeza ariko kutumva ibyo mvuga niba uyu munsi urugero osaruwe ari mu kibuga atangira imyitozo mbiriza ari mu kibuga si babiri babiri nibo ba media ruvumbo si batatu imbere yabo None se uyu mwana Yosef aje kwicara titirere ndi suwakane hasigaye umwanya umwe numero 9 agomba kuba umunyamahanga none se ubwo urano mushakira umwanya ni 9 ari none tubwire uzicara ninde 9 yitima genda barabari abo muvuga se bandi babari ah wiheje 9 kandi yaje 9 nyawe none se kazuruka nkubaze abo baniro uwo mata kuvuga niba yiguze umunyamahanga w'umwataka hatari urajya guhengeka onana kandi yari umwataka hatari abaje se si batatu nitwababonye Haruki nasi mungubu. Uya siwa bajie kusa. Ni. Wande bari bajie kukubu. Deka banza ze tulevuru kwe gwaru kwe tuwane kwe chaza wana. Uwa kamara bajie kukubu. Uwa za nuzgui. Deka ze tulevuru kwe gwaru kwe. Aza tulevuru kwe gwaru kwe. Kamara mua magare itima nerewa muga ni mubugire ngo orevoare mesi. Kese mbuga na kamara. Mubugire ngo orevoare. Vugira bira prospe. Uwa muza nyabimenyo mubugire ngo orevoare. Yaje teza umuka mu mibare y'abanyamahanga irakura mu Rayon Sport ifite imyanya ingahe ko ngiye mfite amakuru ko ari ibiri ni itatu Rayon Sport ifite 28 Hirwa Jean de Dieu risanse bari bayibaze bari ku barenga urabizi nta wakiye muri iyo urabizi bibaza bibiza aho abantu bakubaza rese turavuga ibintu tutazi Rayon Sport sigaje place cha mu mbajije ariko ni imya nuva ngo Rayon Sport yari ifite abakinyi 28 barimo na Hirwa Jean de Dieu Hirwa ni kinere Hirwa Jean de Dieu urabyuka ko nerekanwe ari mu ntare ari mu ntare tuzasubira ejo tuzasubira dukomeza n'idi ishuri rikuru rya Kibogora Polytechnic